ni mwubahe Imana muyihimbaze ibazo mukiza du ibazo witeka muramyi yaramye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko turakuramya uwiteka mana nzima dukwiye gukoresha impano zacu turamye waremye byose yewe Mundirimbo mu mivugo kwandika ibitabo ndetse no gushyira mu ngiro ibyo tuvuga Ntugacikwe n'ikiganiro impano no kuramya kuri radio ijwi ry'ibyiringiro FM 106.4 no kuri application ya TuneIn ijwi ry'ibyiringiro 106.4 FM kwa Selemani Eugene aravuga ati mu mpano no kuramya abasomyi byanditswe abavuga imivugo abo baririmbyi ndetse n'abandi bo mu ngero zitandukanye ati bose mu mpano no kuramya ikaze muri icyo kiganiro cyawe ikiganiro uri kumwe nange Celestin Habimana muri kino kiganiro twaguteguriye amakuru meza kandi twavanye hirya no hino dore incamake Zayo Ikigali Jean Dodie niyireba abazwa ku itoro rya Adventiste muso wa 7 rya rwunga mu ntarevuga batumwanya mirambo yamuritse umuzingo w'indirimbo z'amashusho kuri iyi sabato tariki ya 27 z'ukwa 8 2022 avuga ati ntabwo byagenze gute turaza kubyumva mu karere ka Ruhango muri Central Rwanda Field Messenger of God korari barizwa ku itorero rya Adventiste umunsi wa 7 rya Karama onarevuga batumaye Ruhango yujuje indirimbo enye kandi ngo irakomeje niki kiri muri zenye kandi bakomereje mu buhe buryo turaza kubyumva ikigari n'ubundi niyo hope kwa yayi barizwa ku itorero rya Adventiste umunsi wa 7 rya Kabeza harimo narevuga batumaye bibare irimbanyije imyiteguro y'igitaramo cyo kwishimira yubire y'imyaka 25 imaze mu murimo tukiri Kigali nimuhaguruke twubake amaba group ku itorero rya Adventiste muso wa 7 rya Horebu umuntu arivuga butumanya mirambo izafatanya n'izindi kohari zikomeye gukusanya amatafari 2015 yo kubaka urusengero turajya mu karere ka Ngoma muri Firidi y'Amajyepfo y'Uburasirazuba bw'u Rwanda umuhanzi ku giti cy'Imana Calixte ku itorero rya Adventiste muso wa 7 rya Mfune munarevuga bituma rukumberi yadushyikirije indirimbo ze ebyiri akoze za mbere mu karere ka Nyabihu kandi hari muri Fridi y'Amajyaruguru y'Iburengerazuba bw'u Rwanda korari yitwa Inzira y'ukuri ibatikoti munarevuga bituma Karisimbi ikomeje ibikorwa n'ingendo zivuga butumwa Inyanza muri Central Rwanda Fridi korari abatwara mucyo yo kwitorero rya Adventiste muso wa 7 rya Nyesonga munarevuga bituma yamusamo ivuga ko nyuma yo kumurika indirimbo z'amajwi igiye gutangira gukora no kuzamashisho mukunzi wa radio ijwi ry'ibyiringiro ngizi incamake z'amakuru tugiye gushyira mu buryo bwagutse kandi dufite n'insanganyamatsiko ari ubwo umuririmbyi aba afite impano nziza yo kuririmba mu buryo bwihariye bigatuma agora abaririmbyi bagenzi be tugiye gukora kiriya ati mu gikora kikuramo kuvuga ati baragishobora se ntahari tugiye bunaka agakererwa kuvuga ati ndabizi neza ntago bansiga ari ngewe usa naho uyoboye ijwi runaka bene wamugiriye inama turaba tureba kandi na links zitujyana ku ndirimbo z'aba
turaganira nabo mfite ibyiringiro indirimbo ya New Hope ya Kabeza urayibona iyo link uyigereho maze ukande na like ndetse na subscription kugira ngo igitaramo cyo kwizihiza ibiri imyaka 25 babayeho uzabashe kugikurikira igihe utazabasha kugerayo nyirizina amababa groupe bativare datinze ni indirimbo yabo urasanga kuri iyi link twaguhaye urugo ruhire inzira y'ukuri batikoti nabo turaza kubumva mukunzi wa radio ijwi ry'ibyiringiro rero wawe kaze muri kino kiganiro cyawe imana iguhe umugisha 0783 16 67 97 ni nomero turakoresha na 0782 86 62 66 kuri page yacu ya Facebook ijwi ry'ibyiringiro radio FM 106.4 uhawe ikaze nejejwe nuko wahisemo kumva radio ijwi ry'ibyiringiro ni radio ivuga iby'ubugingo mu ndirimbo mu biganiro imivugo buri kimwe cyose gahunda no kwamamaza izina rya Yesu ngaho rero uhawe ikaze mu kanya duhera mu Rugunga Jean de Denis Ireba urumva turahera kuri za launch zabaye ndetse niyabaye uyu munsi aho korali yitwa New Life yo ku itorero rya Adventiste munsi wa karindwi rya Nyarufunzo mu ntara y'ivugabutumwa ya Mageragere imaze kumurika umuzingo wa mbere w'indirimbo z'amajwi kandi bati turakomeje reka rero mu kanya duhere mu Rugunga twumve uko igitaramo cya Jean de Dieu cyagenze ndoziye ni yireba amaze gukora igitaramo ati ntabwoba amurika indirimbo za mashusho Jean de Dieu ikaze bitigana impano no kuramya byakenze bite murakoze cyane Celeste kongera ku mikaze ku uyu munsi w'igitaramo ni byiza cyane biranejeje aho ko byageze ngira ngo nawe waruhibereye wabibonye rwose cyari igitaramo gishyushye cyane kandi kinezerewe nange natunguwe muri make ikintu cy'ambere cyantunguye kubona abantu bahirya no hino baturutse imihanda yose baje kureba Jean de Dieu ndetse nkongera nkagira umunezero mwishi cyane nari mfite kubera nari ndi kumwe na mama wanjye Celeste banampaye n'inka mama wanjye yampaye inka ubwo no kuba kwa kundi umuntu avuga ngo yampaye inka data ngiye kujya mvuga ngo yampaye inka mama yakugaba inka numvise navuga ku mateka y'uburyo ngo wakundaga umuziki kuva na kera kose wajya ngo natoroka najyaga mutoroka ngo nkajya gucuranga kandi koko ibyo byose yavuze nibyo hari ukuntu ku ishuri batubazaga turi abana batongo se wumva uzaba iki undi nzaba umushoferi nzaba umucuruzi nzaba umuhanzi nzaba umuganga ndashima imana rero ko ibyo byose twagiye tuvuga kimwe cyanyukamye cyangwa nka bibiri gucuranga ubuhanzi ibyo byaranyukamye hanyuma se abandi bo bitabiriye gute kuba bagushyigikira kugira ngo ukomeze gukora ibindi bihangano byo byakiriye ute wabibonye ute bimeze gute abo bitabiriye nubwo ameshi yari amasezerano ariko azataha ariko banteye inkunga muri muzakomeza gukora kujya mbere nta kibazo nakubonye kuri live ejo umucuranzi w'ingoma wa gita wa piano hariya biriya bintu bibira ejo nabonye byari ibindi bintu byari ibindi byo ha ingoma n'abacuranga gitari ndetse na live ngira ngo mwabibona ko byarimo bica kuri YouTube channel yanjye ndi gushimira abo mu itorero rya Sayo na Nyarugenge
buriya nibo banteye inkunga ya live kugira ngo bice kuri YouTube channel yanjye. Ndabashimiye nawe by'ingoma n'abacuranzi byose. Ha Celeste yabihenze ariko kubera Imana n'inshuti n'abavandimwe irya no hino bagiye bantera inkunga maze bicamo. Umuntu wanteye inkunga kugira ngo bicemo uziko akeshi atari n'umwizera ntabwo ari umudivantisti n'uwitwa Bernard ukora muri Wasake banteye inkunga ku ngoma. Yumvise iby'igitaramo cyawe ati nzakigushyigikira. Yego rwose abaranshyigikiye nkodeshereza ingoma n'abacuranzi nabo nari mbafite babaraje ibintu bita biba ubujetamo. Ubuse ukurikije iki? Ikintu nkurikijeho ubu iriya ndirimbo yitwa ntabwo igiye gukomeza, noneho ngiye kuyikorera amashusho muri iyi minsi igiye kuza ndetse n'izindi. Ubu ntabwo mpagarikiye aha ngaha, ubu igitaramo gishoje ntabwo ntisendekeraho, ahubwo ubu nibwo gitangira. Jafatira nakonye backing uyu musore ukurikije ibyo wabonye anabitegura wumvaga bizavamo. Jafatira ubwiza nyukuri jyewe yarabimbwiraga nkubwira nti jado rwose ntugakabye dore ntugakabye rwose wari ntabwo byoroshye tuvuze zizavuga gute ingoma. Numvaga ari ibintu bisaba bije nini kandi twareba mu bushobozi twari dufite tukabona ntaburimo tukavuga ati tubyanze bikunze reka tugerageze nta uvumira itararenga reka turebe ikizashoboka tuzaba aricyo dukora. Ariko byagenze neza. None uyu munsi wabonye iki rero noneho mu gihe babikoraga? Uyu munsi rero natunguwe, urumva jyewe ntabwo nigeze nkora practice na Jado turi bari gucuranga ingoma bari gucuranga live, ahubwo jyewe nari kuko indirimbo ze arijye wazikoze muri studio audio nari nzizi mba nzifite hama kuko nzumva kenshi ndi kumixa ndi gukora ibindi byose. Noneho nyuma jyewe narazambwira tuzi kuri munamfasha no kuririmba ariko noneho ngiye gukora mbona bavugije ingoma biratangiye nanjye ndaririmba abantu mbona barishimye nanjye nishimye. Nanjye kuri abantu bahagurutse uravuga ni karabane. Ibintu byari neza cyane ahubwo buriya ubutaha noneho buriya ndatekereza bizaba birusha. Ngira ngo buriya ikibazo ni ukwitinya, buriya nicyo kibi cyane. Nicyo kwitinya, ubundi iyo wirekuye ibintu byose birakunda. Reka ngushimire cyane Jafeti. Urakoze cyane Celeste. Nicyo wabwira abakunzi bawe ndetse nababwira n'uburyo bw'ikoranabuhanga ukoresha ku buryo babasha gukurikira ibihangano byawe ndetse n'iki gitaramo nabonye cyane kiri guca live n'ubu kiri. Yego. Aha icyo mbanza kubabwira bwa mbere ni ukubanza kubabwira YouTube channel yanjye, kujya kuri YouTube ukandikaho Nireba Jado uhita ubona indirimbo zanjye zose ndetse n'izi ngizi mu kanya ziraba zigezeho. Bakomeze bankurikire, ikindi bakomeze bankunde, nanjye ntabwo nzabatenguha kandi sinzongera kujya mbatindira. Ndashaka ko buri kwezi nzajya mbashyiriraho indirimbo. Reka tugushimire cyane Jean de Dieu Nireba. Urakoze cyane Celeste. Amurika indirimbo ze z'amashusho zigera kuri eshatu ziri bivuga ntabwoba, nta mahoro ndetse n'indi. Igikorwa cyitabiriwe, igikorwa kandi cyagenze neza. Yaririmbye live nziza cyane, live full live, abacuranzi bacuranga bicurangije bitandukanye n'ababyitwaramo neza. Ati bampaye n'inkwate kandi n'abantu banteye inkunga. Tubu rero gahunda zirakomeje n'ubundi mu bwiza bw'ibihangano. Ati na gahunda yo gukura mu ruye, ati turakomeje kandi twizera tudashidikanya ko bizagenda neza. Ku mugoroba kandi wo kuri uyu wa 28 z'ukwa 8 2022 ha ni korari yitwa
New Life yo kwitorero rya Adventiste munsi wa karindwi rya Nyarufunzo mu ntara ivuga butumwa ya mageragere nayo imaze gushyira hagaragara umuzingo wa mbere w'indirimbo z'amajwi ku nshuro ya mbere kuri urwo rusengero nibwo habaye launch ikabaye kandi ko hari ya kabiri igizite korari ya kabiri ikoze launch muri iyo ntara ivuga butumwa ya mageragere reka tuba twumva gato kuri Jali kukuntu ramini kuri Jean de Dieu kumbya bemeze ariwa mukanya twumve ari Nyarufunzo korari yo nkuko mwayumvise no bugingo bushya yo mwitoro ry'abadivantiste w'umunsi wa karindwi ntara ivuga butumwa mageragere mwitorero rya Nyarufunzo ikaba rero yashyize hanze indirimbo zigera kuri 12 indirimbo ya mbere yavuga ngo abera ya kabiri abiringiye uwiteka ya gatatu ikavuga isabato ya kane Nikodemu ya gatanu mwenyura ya gatandatu ndaje ya karindwi igihe n'igito ya munani mu butayu ya cyenda mwami ya cumi amaraso ya cumi n'imwe igihe n'iki ya cumi na kabiri iherezo mu izina rero ry'itorero jyewe Ntakiruta Imana Deo umuyobozi w'intara ivuga butumwa ya mageragere dushyize ku mugaragaro izi ndirimbo uko tubabwiye amazina yazo ngo zive hano Inyarufunzo zikwira intara yose ya mageragere zikwira umujyi wa Kigali zikwira intara zose z'igihugu ndetse n'ibishoboka zinakwire isi yose tubisabye Imana mu izina rya Data wa twese n'iry'umwana by'umwuka wera amen amen zigende uyibona ayitware ugeraho ni amahirwe ye arakoze pastoro ngatuzigende zigende rwose bashimeshe amashimeshe ndetse imbanda zo harakoze rwose nyuma yuko rero kuri uyu munsi bamuritse CD cyangwa se umuzingo wa mbere w'indirimbo z'amajwi muraho neza murakomeye niki kiri ku mutima wanyu president w'Imana Sofia komera cyane yego ndishimye cyane kubwo kuba gufashwa n'Imana ngiye numvaga ibi bintu ntazabishobora narebaga ubushobozi nkabura nkabona ko nta naho nzabona mbukura ariko ubwo nagambiraga Imana nayo yagambiraga ibyayo none nkaba izi saha nkaba mfite ibyishimo byinshi kubwo kubona ibyo nashyize muri gahunda ibyo natekereje bigiye muri gahunda ndiko Emerance umutoza umutima waruhagaze niki cyari gitumye muhagarika umutima twari duhagaritse umutima rwose kuko twumvaga ibyo twemeje bitazakunda ariko kubwo imbaraga y'Imana yadufashije gahunda zacu zose zigeze ku musozo kandi neza nta kibazo kuki mwatekerezaga ko bitazakunda se kuko twabonaga ko bikomeye ariko buryo imbaraga z'umwana w'umuntu zirangirira n'izo uwiteka zitangirira harya korari imaze igihe kingana iki imaze imyaka 13 imyaka 13 uyu munsi ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa 8 2022 nabonye mwaciye n'akagozi muciye n'akagozi rwose cyane rwose turagaciye pe muri abambere kuri iri torero cyane turi abambere dusohoye volume ya mbere ubwo bivuze iki rero kuba muri abambere kuba mubashe kubikora muvuga muti byari bigoranye kandi byagenze gute uko mwabibonye urebye byagenze neza guhera mu gitondo amakorari yaririmbye abashyitsi baje ubwitabira abantu bitabiriye inkunga zabonetse turashima Imana cyane rwose arakoze cyane umutoza turatsinze ni umwe mu bakuru b'itorero kuri iri torero akaba aririmba no muri iyi korari New Life turabakiriye mu kuri iri torero murakoze cyane twishimiye uko mutwakiriye kandi
mukuri rwose twanejejwe cyane nuko namwe mwateranye hano nk'ijwi ry'ibyiringiro kugira ngo murebe ibikorerwa hano mutazabibarirwa iwacu Nyarufundo nzo haragendwa kandi nkuko bigaragara nkuko mubivuze koko ndi umukuri itorero kandi nkaba ndirimba muri ikorari ikorari nayijemo nanjye nyikunze cyane kuko nabonaga ikorari nanjye nifuza kwitangamo umusanzu wanjye nk'umuyobozi ariko kandi nk'umuririmbyi nk'umuntu akunda kuririmba cyane nga utageze hano muhishusho y'ibyabaye ndetse n'uburyo imitima yanyu yabyakiri umva utahageze rwose yahombye ariko ndagira ngo mubwire rwose ko byagenze neza ubwitabire bwabonetse amakorali yabonetse tubona abantu benshi badushyigikiye kandi mukuri rwose byanejeje cyane nkaba rero nkumbuza abatabashe kuhagera ukuntu bazaza baza bakareba bakabonana n'umubitsi wacu kuko audio yacu iri kuri gazette nubwo yaba atahageze ariko akazigura akajya zumva ariko nk'uko mwabivuga nk'uko rero tubifite muri gahunda ibintu byose tubigeraho kubwo gusenga Imana no gufashwa nayo twagiye ku mavi turasenga none Imana yabikoze nk'uko mwabivuze twaciye akagozi koko nabonye mufite umuco nk'uwo nakundaga kubona mu majyaruguru n'iburengerazuba aho babanza mbere yo kuririmba babanza no gutondagura ishinga yitwa kurya no kunywa barangiza bakaririmba hano Nyarufunzo namwe nta mikino rwose nta mikino nta mikino kuko uburyo umuco mwiza uriganwa twigeze kujya mu majyaruguru abagiye gusohora nabo nk'uko natwe twabikoze maze baratugaburira turajya turahaga natwe rero uwo muco twarawumanukanye nubwo ari mu mujyi wa Kigali ariko turacyari mu cyaro urabona hepfo hari imyaka turahinga duri n'amateke arahari imyumbati irahari ibishyimbo birahari amashu arahari niyo mpamvu tugomba kwakira abatugana rwose ni umuco twishyizemo ndetse ahubwo turazana gukomeza ntabwo bigarukira ahubwo ni uko twasohoye gusa ahubwo tuzajya twakira kandi n'ubundi tuzakomeza tubakira abazajya badukana bose ubwitabire bw'uyu munsi wabwakira ute perezidante ye byandenze kubw'ibyishimo afite numvaga ko bidashoboka ko nabibonye nishimye cyane ubwo twagiye dutumira andi makorali akavuga ati ntabwo tubonetse natangiye kwiheba numva yuko bitazakunda numva yuko mbese hazaba hanakonje ariko n'ibyishimo byinshi kubwo korali zabashije kuboneka n'ubwitabire bw'abantu babashije kuboneka rwose nishimye cyane Emerance babateye n'inkunga di ntibaduteye inkunga rwose twari wagira hari ngo ubwa mbere muronshinze kuko nabonye batera inkunga nk'abamenyereza ubwo bwa mbere turonshinze ariko batwishimira duteye inkunga rwose turashima abantu baduteye inkunga turashima Imana yo mu ijuru yabigiyemo bakaba babashe kuboneka iyi bayi korali ya kabiri hano muri Mageragere ikoze launch nyuma y'amezi nk'abiri ikorari imwe ikoze launch na hano namwe muti natwe dufatiyeho nuburi mufatiyeho murakomeje nuvuga mvuga muti n'amashusho agomba aboneka oya dufatiyeho rwose n'amashusho turahita dukurikizaho ku buryo ibintu bizagenda neza ubwo mugiye guhera hehe tugiye guhera ejo bundi mu kwezi kwa 12 aho tuzatangira gukoresha indirimbo z'amashusho turi kumwe muri iki gitaramo na Maria mwakundaga kumva uvuga ati ndi nyabisindura aho neza Maria muraho neza Celestine waje mu gitaramo cya New Life Choir kirashimishije cyane kandi kiranejeje ntabari bambaye neza n'iby'igiciro cyinshi imbere y'Imana indirimbo zabo rwose urumva ko zifite injyana nziza baririmbye neza amajwi baragororotse nta kibazo rwose afite n'ubwa mbere ubonye ronshi kuri iri torero n'ubwa mbere rwose baciye agahigo urabona mwari mwarahombye ikirere kuba nta korali zamuritse indirimbo hano umva twahombye byinshi cyane ubu rwose kuva aribo baduserukiye n'izindi korali zigiye guhita ziboneraho nazo zizabe nyambere kandi nabo twize ko nabo bizagenda neza urakoze cyane Maria murakoze cyane Celestin n'umugabo wawe kandi nawe murakoze cyane amazina ni Iremuka Ishaka Andre nejejwe nuko bwa mbere waje kudusura y'umwihariko nkanjye Iremuka Ishaka Andre ni ubwa mbere mbonye umunyamakuru ku ijwi ry'ibyiringiro rero biranshimishije cyane kandi ni karibu n'ubutaha uzagaruke hanyuma iby'iki gitaramo si byo bibonye ute iby'iki gitaramo rero byanshimishije cyane by'umwihariko nkanjye Iremuka Ishaka Andre nanjye ndi muri korali abavandimwe muri Yesu Kristo rero urumva nka korali New Life
n'abavandimwe duhorana buri munsi tukaba natwe twaje kubashyigikira by'umwihariko nk'abantu batangije iki gikorwa cy'indashyikirwa muri Nyarufunzo. Urakoze cyane André. Murakoze cyane Celestin Mugisha. Namwe kandi. Umukecuru uraho neza, urakomeye. Ndaho ndashimye Imana. Witwa nde? Nitwa Nyirandayisaba Yasente. Amasaha guta urugo se ukizira hano? Ahubwo naraye na hano muri iki ntegurike by'iki gitaramo. Nkuvuga ngo wewe mbega uri umukunzi wa korali hafi cyane. Kubera ko abayiririmbamo harimo abuzukuru banjye batatu, kandi ijya gutangira bwa mbere mu bayishinze harimo n'umukobwa wanjye, ndetse ko yaje kwimuka akajya Bugesera, ariko nakomeje gukunda korali, nkomeza kuba umubambure wayo. Nta kintu bakora batambwiye. Mbese igitaramo cyabo wakibonye? Ehe, birarenze. Ariko ikintu cyatumye n'urugo nkaza kurara hano, kandi ntabwo nifite gusiga mu rugo, ariko ndarukinga nza kurara hano kugira ngo mbafashe imirimo nyine, kubera ko babaga bajagariye bahoze, ariko nza kubafasha nyine kugira ngo ibintu byabo bizagende neza, ibintu byacu bizagende neza. Byagenze neza rero cyane rwose. Barebye neza ni yurayifo ntibisanzwe, ntabwo byari bishyashya. Icyo bongera gishyashya nyine ni uko bagiye kuzicurisha bakazinyuza kuri radiyo Ijwi ry'Iringiro, naho ubundi ziriya ni iza kera rwose. Siko bagiye basaga n'abageni cyane, ubundi bari abageni, n'ubundi bari abageni. Byagenze neza rwose cyane, byagenze neza, twishimye cyane kubona igihe rinotero ryabereye habaho amakorali, ariko korali niyo rifu yavutsemo hagati ikaba ariyo yagize iteye intambwe yo gusohora odi. Reka ngushimire cyane, murakoze. Murakoze cyane. Yesu mukiganiro impano no kuramya, nyuma yo kumva Bab muri ka izi ndirimbo zabo New Life ubugingo bushya, turi kumwe na producer wabafashije yitwa Jafeti. Producer ku gisozi y'amakuru. Amakuru ni meza Celestin, ndakomeye cyane, ndashima Imana. Umva byanejeje cyane, ngira ngo nawe uko wabibonye wabonye ko ari ibintu byiza cyane, mood yari hari yari nziza cyane, abantu barishimye, abantu baririmbye, ibintu byagenze neza, n'amafaranga yatanzwe. N'amafaranga bayarekuye? Bayarekuye. Kuri iri torero ikorali ngo ibaye iya mbere. Ibaye iya mbere. Nyuma yabahujwe n'umwami muri iyi ntara. Nyuma yabahujwe n'umwami muri iyi ntara. Hadaciyeho n'amezi abiri. Ayesi. Mu mezi abiri mu ntara imwe barocinzemo amakorali abiri. Kuko niba korali ikoze launch uyu munsi, nyuma y'ukwezi kumwe ukumva abandi nabo bafite iyo gahunda, ubu na nyuma y'ukundi kwezi ushobora gusanga hari abandi, kandi ayo makuru nagiye nkomeza nyumva mu bantu bati natwe ubutaha, natwe ubutaha, ni ikimenyetso cy'uko babonye ko ibintu bishoboka. Niki wabwire ko ari nka korali bashobora no kuba rimwe na rimwe banaganira mu nama zabo bakora nk'abaririmbyi, abangwa ngo gukoresha ngo indirimbo ngo ni ngombwa, ko twifite beti zacu tuzaturirimbiraho, ese ari kuko ni ngombwa nka producer? Ubundi dore impamvu ari ngombwa, njye ndabihamya ko ari ngombwa, ko bagomba kujya muri studio bagakora indirimbo zikajya hanze. Ubwo butumwa bafite iyo baririmba izo ndirimbo bakaziririmba ku rusengero aho basengera gusa, ubwo butumwa bugenewe abo ngabo basengana, ariko ubwo butumwa bwakabaye bugera kuri benshi, nta handi rero bazabona byakihutisha ubwo butumwa ngo bugere kuri abo bantu benshi bidaciye yuko bajya muri studio. Izo ndirimbo zikaza hano kuri radio bakazicuranga ku WhatsApp, bakazishyira ku YouTube, ahantu hose. Ibanga ni uko izo ndirimbo zabo iyo banazikoze, burya nta muntu wakwiba indirimbo. Hari igihe wasanga kera bibaho ugasanga umuntu uhimbye indirimbo ikuvunye ejo bundi ukajya wumva ukumva korali yindi yajyanye muri studio, kuko n'ubundi we ntabwo wigeze ubona umwanya wo kutunga icyo gihangano cyangwa ugishyira ahagaragara kibe kikwanditseho ko ari icyawe. Ariko uburyo iyo ugishyize muri studio ukagikora ukagisohora ugakora launch nk'uko byabaye, icyo gihangano kiba kibaye icyawe, ugashaka ibindi bikurikiye, ahubwo ibyo bintu byose bikagenda neza muri gahunda. Ndagushimiye cyane Jafeti. Urakoze cyane Celestin. Urakoze cyane nawe. Asante. Barakoze cyane New Life Choir ku itorero rya Nyarufunzo mu ntara y'ivugabutumwa ya Mageragere. Ni hano uciye mu miduha ugatambika werekeza za Mageragere, ureba n'ubundi gishanga cya Nyabarongo na hakurya muri Kamonyi. Aba rero noneho kuri uyu mugoroba bamurika kuri urwo rusengero rwabavuga bati n'ubwa mbere habaye igitaramo cyitwa launch. Ariko mu minsi mike yarishize korali yo muri iyo ntara y'ivugabutumwa nayo yitwa abahujwe n'umwami
ni nkana meza birarashira nayo yari muri tibihangano bivuze ngo mbega ni umuco mushya wageze yuko korali zawo zivuga ziti natwe tugomba kugira ibihangano bifatika bisangirwa n'abantu tumurika hanyuma nyine hakaba launch nkuko byagenze ndugu yangu Emmanuel w'Urusororo arakoze cyane turi kumwe Philippe wa Kimisagara avuga ati ndishimye cyane kubwo iki kiganiro turimo ti Jean de Dieu no muririmbyi urimo neza kandi ukiri muto Imana ikomeze imwagurira impano kandi muhe n'imbaraga abone uko azamuka imisozi ayigarurira ayivugira ati nanjye mvuye ibuberoka kwa Anita ati byari byiza cyane Imana yahabaye yarafite launch audio urakoze cyane Philippe ndagije Imana Kimisagara Kaezu Erifa avuga ati nanjye turi kumwe mu kiganiro ati ari umuririmbyi nzi banze guha mikoro ararakara aratsibuka barinda kumuhendahenda bikunze kwaho rero bakibwira bati ntahari se ati ninde waririmbi aruto bigatuma ashaka kwifata uko bidakwiye ati kandi burya satana bayamaze kumushyiramo umutima w'ubwibone inama nabaha nuko uwumva ko batamufite korali yahungabana ntazi wakorera naho uzu wakorera ntifata ryo tumenye uwo dukorera kugira ngo ahabwe icyubahiro twe kwihimbaza ikindi tumenye ko uyu mwuka ari uw'igihe gito dukore nk'abazapfa ejo tutihimbaza ahubwo dushima Imana yacu ati murakoze Mukarukundo Donata ati turi kumwe mu kiganiro Imana no kuramya ari kumuhima Samuel nshima Imana w'igitovu nawe tuba turi kumwe yateretse urushinge Hagan Nyandwi Kanyinya ati ndabakurikiye twahirwa Jeanne kubwa neza tuisenge Malakia winyarwa Kairuyumba mu karere ka Kamonyi na kubwe neza Marie Jose Nyiranshongore Kibagabaga Manase tuishime asengera hari kuri LMS Kamukina nawe turi kumwe muri uyu mwanya mwiza Augustin ndagije Imana avuga ati mwiriwe neza turabakurikiye kuri application ya Union nanye ndi gushima Imana kuko nsoje amavuna amahoro ati ku kibazo rero wabajije cy'umuririmbyi ugora abandi kubwa Imana afite inama nuko yakwisubiraho kuko korali yashobora gukora neza itamufite ati abaririmbyi nabo bari bakwiye kutubakira ku muntu uwo ari we wese ari gerero zikora iryo kosa korali nyine ikaba yubakiye ku muntu runaka ikanayimubwira iti buriya rero waturekura twagwa n'abagenzi bakayimbwira ati buriya wowe uramutuvuye muri korali ti korali yabirangiye burya ni wowe ukaze niweho utugize ubwo urumva ibibazo biba biri kutangiye kuvuga Papa Messi ati uraho neza ati muragenda turabiriho hagati y'amasangano ya Kanyaru na Nyabarongo bikabyara Akagera Nyarufunzo Mageragere ati ndahazi burya bihurira hitwa Mukona Kamashyuza yavuga ati sinshobora gucikwa n'iki kiganiro cyiza impano no kuramya n'ibikora Imana Etienne wi Kibara mu karere kagasaba hariya hejuru gikomero mukunzi wa radio ijwi ry'ibyiringiro reka dukomeze nanone rero reka tujye muri Central Rwanda Field muri Central Rwanda Field hari ko hari yitwa Messenger of God nayo rero iravuga iti tuzanye indirimbo nyine ariko kandi dukomeje no gukora izindi bimeze gutereka tubakire nzasenga Joseph Mozambique avuga ati ijana ku ijana urushinge naruteretseho hanyuma witwa Master Guide Ntihana ba Jean de Dieu ati ndabashuhuje mugubwe neza ati turi kumwe ni president akorari yitwa Yesu araje nayo iri gutegura ibyiza izatugeza mu minsi mikiri imbere Oh,
muri kano kanya reka tujyeyo mu buryo bw'ikoranabuhanga mu buryo bwa conference call kuri telefone turi kumwe na Rukundo Emmanuel akaba ari president wa Messengers of God. Messengers of God bisobanuye iki? Amakuru ki muri Messengers of God? Murakoze banje kubasuhuza bakurikiye radijwi by'ibyiringiro. Amazina yanjye banita Rukundo Emmanuel, nkaba ndi president wa Kari Messenger of God. Messenger of God mu magambo arambuye mu rurimi rw'Ikinyarwanda bishatse kuvuga ubu ngubu tumaze gushyira hanze, twavuga ubudusa nk'aho tumaze kugeraho kuva twashinga. Twatangiye turi abaririmbyi 15 ariko kubwo kugenda twaguka dufashwa n'Imana tumaze kuba abaririmbyi 29. Urakoze cyane. Niyo Mungeri Donata, Vice President. Korari itangiye muri 2019, twahise twinjira mu bihe bigoye bya COVID-19. Byaroroshye kwiyo korari, ariko numva noneho mwumubare warahise wiyongera. Uyu munsi muravuga muti dufite n'ibihangano dushaka gutangariza abakunzi ba radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Ibanga ni irihe ko numva kubisobanura hari bigoye? Ego muri ya corona ntabwo byari byoroshye, kuko ntitwapfaga guhura. Aho dufungura ibisengero agiye nyine duhura gake gakeya, babanje gusengera ku ntara yacu ariko biza kugenda neza badufungurira muri murakomeza nta kibazo. Ariko aho badufunguriye ku ntara yacu ya Ruhango, babashaga kujya gusengerayo bakaduha n'umwanya wo kuririmba tukabasha kwisunganya. Ubwo rero kugira ngo tube benshi, dufite abakunzi benshi cyane rwose bishoboka, bagiye bifuza kudufasha. Twagiye twinjiza abandi gake gakeya, tubona tugize umubare ushyigikiye n'uko byagenze. Gusa kugira ngo dukore indirimbo ubwo dufite abaterankunga, dufite n'ababyeyi batuba. Murakoze cyane Donata. Reka mbere yuko nza kugera ku mutoza tujyana mu bihangano mumaze gukora, reka nakire kandi umukuru w'itorero mukuru, umuhuzabikorwa kuri iri torero ry'Abadivantiste umunsi wa 7 rya Karama mu ntara y'Ivugabutumwa ya Ruhango, Kalisa Obedi. Umukuru w'itorero tubahaye ikaze mu kiganiro Imana no kuramya kuri Radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Murakoze cyane abakurikiye Radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu, Imana ibahe umugisha. Nikoye turibaza tuti korari Messengers of God ni korari ki aho ku itorero rya Karama mubereye impuza bikorwa? Murakoze. Korari Messengers of God ni korari igizwe n'urubyiruko, hafi ya bose ni abanyeshuri, ni abana bakiri batoya. Dufite umugisha rero ko ari korari irimo gukura ikora umurimo w'Imana mu buryo butangaje, yaba hano mu itorero ryacu Karama ndetse no mu matorero atuzengurutse. Ni korari ifite ubujyanama buryo umwana iyo ahaguruka akora, ababyeyi natwe turishima kandi tukishimira kubatera inkunga mu buryo bushoboka bwose. Urabona ko ari korari ifite intumbero, natwe kandi tuyiba hafi by'umwihariko n'umutoza uyitoza. Ni umutoza ufite ubuhanga buhanitse mu guhimba indirimbo, kandi n'abana bakurira iruhande rwe, ni naho bakorera umurimo wo kureteta indirimbo akabakurikirana umunsi ku munsi. Aho bakeneye inama, natwe rero nk'ubuyobozi bw'itorero tuba tubari hafi, ndetse n'ubuyobozi bw'intara yacu y'Ivugabutumwa ya Ruhango. Mbega ni korari itanga icyizere ku itorero rya Karama mu minsi iri imbere, ryaba rifite abaririmbyi, abakuru b'itorero, abadiyakoni bafite imbaraga bakuriye mu murimo cyane rwose. Ibyo biduhana ishusho kuko uhereye mu itorero harijiya ikomeye bakoreramo, Mifemu irakomeye, ni ukuvuga ibyiciro byose byisangamo. Byagera muri korari rero bikaba umwihariko noneho, kuko ya majwi y'abantu tumaze kwigira ijuru, uba ubona ko hari icyizere mbese muri rusange ufite intumbero pe, kandi Imana ubona ko iba ari hafi. Murakoze cyane. Muragije Imana Epifani, umutoza coach watujyana mu bihangano nanone bya Messengers of God, kuko burya nacyo ni kimwe mu bisobanuro bya korari yariyo ku bihangano byayo ndetse n'uburyohe bwazo cyangwa se kuba zinoze za ndirimbo zawe. Ni nk'izi ndirimbo mumaze gukora, uragira nkeya uvugamo ubutumwa mugenda mwibandamo n'ubuhe kandi? Tukaba tumaze rero gukora indirimbo nk'icumi ngire ngo, ariko muri izo 10 tukaba dufitemo indirimbo twamaze gushyira ahagaragara
Claudio umuzingo wa mbere. Izo ndirimbo rero zifite ubutumwa rwose buryoshye ku buryo buryoheye ababwumva se abareba babasha kubitegereza bifite icyizere cy'ejo hazaza kandi ubutumwa bukubiye muri izo ndirimbo rwose buraryoshye pe. Izo ndirimbo iya mbere ndetse ariyo iri kuri album iritwa ngo izina ryawe ni ryiza. Iya kabiri yitwa intumwa. Iya gatatu yitwa amaturo. Iya kane yitwa ibihe turimo. Izo ndirimbo rero zirema imitima y'abantu benshi babasha kuzumva ndetse benshi cyane muri twe tugashima Imana bitewe n'aho korali yavuye ndetse tukareba n'ahantu igeze bituma dushima Imana. Nk'iyo muririmba urugero iyo buvuga muti ibihe turimo muvuga ko ari ibihe bimeze gute? Ibihe turimo biraruhije, ni iby'amaganya, ni ibihe bigoye ku bantu batuye isi ariko tukabona ko mu ijuru hari Imana, hirya y'ubu buzima tubona ko hari Imana, nta muntu ukwiye guheranwa n'amaganya y'iyi si, ahubwo dutabaza Imana mbere ya byose. Rukundo Emmanuel, izo ni indirimbo mumaze gukora, umubare w'abaririmbyi waraniyongereye yewe, ariko si intumbero ni iyihe nono? Intumbero yacu dufite nka korali gukwirakwiza ubutumwa ahantu henshi hatandukanye twe tutabasha kugera dukoresheje ikoranabuhanga binyuze mu ndirimbo, byazashoboka tukayashyira hanze n'amashusho tukabasha kugeza ubutumwa ahantu henshi hagiye hatandukanye. Reka dufate urugero rw'ikoranabuhanga, iryo mwatangiye gukoresha nka Messengers of God kugeza ubu ni irihe, cyangwa iryo muteganya gukoresha ni irihe? Ikoranabuhanga zimwe mu mbuga nkoranyambaga twatangiye gukoresha, nkatwe nka korali dufite YouTube channel tuzajya tunyuzaho ibyo bihangano byacu ku buryo umuntu wese yabishaka akabibona ku buryo bworoshye. YouTube channel yacu yitwa Messenger of God, akigeraho ijambo Karama. Messenger of God Karama, tukajyana n'igihe ko ubungubu ikoranabuhanga ubona ko riri gufasha abantu kwihutisha ibintu runaka. Hanyuma mugasaba iki rero ko abantu ku bijyanye n'ikoranabuhanga? Iyo twasaba abantu kujya bajya kuri YouTube channel yacu bagasura ibihangano byacu kenshi bikajya bibuka no gukora subscribe, bikadufasha nyine kugumya gutera imbere mu buryo butandukanye. Urakoze cyane. Vice President wa Messenger of God niyo mungeri Donata Epifania, yatubwiraga ku bwiza bw'ibihangano mufite. Comment idashaka kumva nawe icyo utekereza ku bihangano byanyu, tunabwira abateze amatwi radijwi ry'ibyiringiro kugira ngo nabo nyine biyumvire cyangwa se batangire bagira amatsiko yo gushaka kumenya uburyo bakumva ubwo butumwa bwanyu, cyane ko muvuga ko mwamaze no kugeza ku ikoranabuhanga. Njyewe icyo nifuza cyangwa se amakuru ushaka kugeza ku bandi bitewe n'ibihangano byacu, ndashaka yuko uko turi ubu ngubu twatera intambwe tugakura, cyane cyane ko turi abana batoya, harimo abana b'imyaka 5, 6, 20 kuzamura. Twifuza rero ko abana bacu batera imbere, cyane cyane ibihangano byabo bigakura bikaguka bikagera hirya kure no mu batari babamenya bakabamenya, bityo ubutumwa bw'Imana bukabasha kugenda hirya no hino babwiriza ubutumwa binyuze mu mwijuru. Kuri gahunda twateguye yo kunyuza ku ijwi ry'ibyiringiro kugira ngo abantu bose babashe kubyumva. Urakoze cyane Vice President Donata niyo mwungeri muri Messenger of God, ndagushimye cyane. Niko muragije Imana Epifani Karame. Ibihangano byanyu biraryoshye koko? Biraryoshye rwose, turashima Imana. Ku buryo kubyumva ntago byakitwa gutumwanya? Umva biryoheye amatwi. Reka ngushimire cyane nawe muragije Imana Epifani, umutoza wa Messenger of God, ndagushimye cyane. Murakoze. Kalisa Obedi, umukuru w'itorero mukuru mpuzabikorwa ku itorero rya Karama, namwe rero mujya mwumva indirimbo zaba bajene, murikoze mva gute mugereranije n'izindi mugera mwumva hirya no hino? Bo izi ndirimbo rero zifite umwihariko. Hari indirimbo bitiriye iyo album yabo ivuga ngo izina ryawe ni ryiza. Utaramenya Yesu yumvise iyo ndirimbo akumva uburyo kibamurata, buri wese ahita akururwa n'amarangamutima akagira amatsiko yo kumenya Yesu nyirizima. Ubona ko yaba bakuru yaba batoya bumva amatwi izo ndirimbo bashimishwa n'ubutumwa burimo. Ikindi kandi iyo urebye umwana mutoya
azamura ijwi aririmba birushaho kukunezeza nk'umubyeyi kugira ngo bababwiye ko harimo abana b'imyaka itanu ko n'umwana w'imyaka itanu ahagarara imbere y'iteraniro ryose akaririmba indirimbo ukumva ubutumwa azi arinda akura azi Yesu koko igihe turimo rero nicyo kumenya Yesu niyo mpamvu yaba abana yaba bakuru dushishikajwe no kumumenyesha abataramumenya nk'uko babibabwiye nk'itorero rero ni umunezero mwinshi kubona urubyiruko rwacu rukura ruhimbaza Imana Data wa twese reka mbashimire cyane Kalisa Obed umukuru w'itorero mukuru muhuzabikorwa kuri itorero rya Karama mu ntara y'ivugabutumwa ya Ruhango mu karere ka Ruhango birumvikana muri Central Rwanda Field ku mwanya muduhaye mu kiganiro impano no kuramya mukatuganiriza murakoze namwe Imana ibahe umugisha Perezida wakenera Messenger of God yayibona gute uburyo kubageraho kubavugisha kubatumira yababona gute washaka kuba yadutumira yatugeraho ku buryo bworoshye ashobora guhamagara izi nimero zikurikira 0 7 8 0 7 1 3 8 0 7 8 1 3 8 8 hamagaye nimero ukitabwa n'umuyobozi wa korari mwavugana nta kibazo twiteguye gukora umurimo aho bishoboka hose reka ngushimire cyane Emmanuel Rukundo Perezida wa Messenger of God ndabashimye cyane murakoze kandi namwe turabashimira mu ruhare mugira nka radijwe by'ibyiringiro mu guteza umurimo w'Imana imbere barakoze cyane bitwa Messenger of God bati ntumwa y'Imana cyangwa se ntumwa z'Imana korari barizwa ku itorero rya Karama mu ntara ivuga butumwa ya Ruhango bavuga bati indirimbo nenye ariko dufite izindi nyinshi nazo turi gutunganya tekane nazo vuba aha cyane turaba tuzibagezaho babashe kuzitunga babashe kuzumva babashe kuzisangira mu buryo bw'ikoranabuhanga ati gahunda ni ukwamamaza izina rya Yesu korari y'abajene tubabwira tuti rero ngaho ni mukomereze aho ngaho mukomeze mukure mugejuru reka dukomeze kandi reka tugaruka ni Kigali gato ya kanone mu majyepfo turaza gusubirayo New Hope Choir ibarizwa ku itorero rya Adventiste umunsi wa karindwi rya Kabeza mu ntara ivuga butumwa bibare iravuga iti nyuma y'imyaka 25 turiho nka kohare hari byinshi twagiye tunyuramo Imana yaragiye twigaragariza rero ntabwo uyu munsi twawutambuka gutyo gusa tutavuze ishimwe ryuzuye imitima yacu imyiteguro igeze he kandi se bateganya kuzabikora gute bazaba bari kumwe n'abandi reka twumve icyo badutangarije bwo twabasuraga bari muri repetition maze bakaganira na radio ijwi ry'ibyiringiro mu kiganiro impano no kuramya indirimbo yabo bahise muhumure ndaje mu kanya umva icyo twaganiriye Shire, ukami biza kwa tata,
dusuye New Hope Choir iyo kwitoro rya Adventist umunsi wa karindwi rya Kabeza mu ntara y'ivugabutumwa ya Bibare. New Hope Choir yizihiza imyaka 25 imaze ibayeho, ariko kandi bavuga bati imyaka 25 nubwo ishize gahunda ni ugukomeza. Reka mbakire mpereye ku muyobozi w'iyi korali yitwa Emmanuel Niyibizi, president wa New Hope Choir. Turakwakiriye mu kiganiro impano no kuramya. Murakoze Celestin, turanezerewe cyane kandi turashima Imana. Murakoze cyane, turi kumwe na Nshimiyimana Emmanuel, n'umwarimu mutoza wa New Hope Choir. Emmanuel, ikaze mu kiganiro impano no kuramya. Murakoze cyane, nanjye nitwa Nshimiyimana Emmanuel, twishimiye kubana namwe. Murakoze. Turi kumwe kandi na Dusengimana François, ni umujyanama w'iyi korali wanayiyoboyeho. Umujyanama, uraho neza? Murabo neza Celestin, twishimiye kubana namwe, Imana ibahe umugisha. Harya New Hope yayoboye igihe kingana iki? New Hope nayoboye nko mu gihe kigera ku myaka 4. Yego. Ni byiza cyane kuba turi kumwe, urumva turaza gusobanukirwa byinshi. Yesu Louise ni umuririmbyi muri New Hope Choir. Louise, ikaze mu kiganiro impano no kuramya. Murakoze cyane, twishimiye kubana namwe Celestin, ndetse no kubana n'abadukurikiye. Ye, murakoze. Asia Mukashema ni sekreteri cyangwa se umwanditsi w'iyi korali ni Hope. Asia, nawe ikaze mu kiganiro impano no kuramya. Murakoze cyane Celestin, twishimiye kubana namwe. Murakoze. Muri repetition kandi turi kumwe na Mukeshimana Lisi, ni umuririmbyi muri New Hope Choir. Lisi, ikaze. Murakoze cyane Celestin, twishimiye kubana namwe n'abadukurikiye ku ijwi ry'ibyiringiro. Murakoze cyane. New Hope ni korali ifite amateka ndetse yihariye bituma mwiyita New Hope preza watunagurira muri bandi bundi. Korali New Hope duhereye no kw'iryo zina mu Kinyarwanda ni ibyiringiro bishya. Ibyiringiro bishya rero tubifite muri Kristo Yesu. Kugira ngo iryo zina ritoranywe, ni uko korali yari itangiye mu gihe igihugu cyacu cyari kivuye mu magi ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ibikomere bikiri byinshi, hari hakenewe guhumurizwa. Muri urwo rwego rero abashinze iyo korali bayise ibyiringiro bishya muri Kristo. Mu cyamagana ngahe? Hari mu mwaka w'1997 mu kwezi kwa munani. Urakoze cyane. Reka mpite njya kuri uyu nawe wayiyoboye uyu munsi, akaba ari umujyanama Dusengimana François. Uyu munsi se muhagaze ku ki? Mufite iki achievement zanyu muri iyo myaka 25 muvuga muti tugiye kwishimira? Ni ibiki by'ingenzi biremereye muvuga muti dore ngibi turabyishimira? Yewe, mu by'ukuri urebye Imana yadukoreye ibikomeye, turishimye cyane. Muri iyo myaka 25 tuvuga, twabashije kubwiriza ubutumwa ahantu hatandukanye, twabashije kugira ibihangano, tubasha kugira album nyinshi cyane tubwiriza ubutumwa, kuko niyo gahunda yacu. Umujyanama nyinshi cyane, zingahe amajwi, amashusho? Mu by'ukuri tumaze kugira album zigera kuri 5, iz'amashusho ngira ngo ziragera kuri 6. Yego. Avuga ati Uwiteka yadukoreye ibikomeye, turishimye. Nshimiyimana Emmanuel, mwarimu, mu myaka 25 yari imyaka y'uruhehemure, yari inzira irambuye mutambuka mwihereza nk'abanyereza kuri kaburimbo cyangwa se yiyita iki imyaka 25? Iyo myaka rero ni imyaka rwose itoroshye, kuko umurimo wo kwigisha ukigisha amajwi, urabizi uko mu Badivantisi umunsi wa karindwi twiga amajwi koko bigororotse. Kwiga amajwi ukayigisha abantu 30 bakayafata bakaririmba ku kigero cyiza nawe uzi, ntabwo ari ibintu byoroshye. Ndetse ari nayo mpamvu ubundi turabarimu dukora itsinda, ubundi turabarimu batatu muri korali, turafatanya tugakora indirimbo tukayigisha. Muri iyo myaka 25 ishize ntabwo ari twe twabanje gutoza, kuko natwe twagiye tuzamo nyuma, ariko aho twaje twasanze korali yarashinze imizi, natwe dukomerezaho kugeza ubu duhagaze neza rwose. Harya ngo muri abaririmbyi bangahe? Ubu ngubu turabaririmbyi 30. Bajya kuri stage bakaririmba? Bajya kuri stage bagakorera Imana, bakaririmba tukaramya tugahimbaza. Urakoze cyane. New Hope se nanone ifite abaririmbyi 30, ariko se kandi ni korali ifite abakunzi? Wa Yesu Louise, mufite abakunzi? Mufite abantu babakunda bakabibabwira kandi bakanabibereka? Cyane, turabafite benshi cyane. Batwandikira bakatubwira se ko mudaheruka kudusura,
bakatubaza se mwazaboneka ryari ngo tuzabatumire urumva rero ko dukunzwe na bamwe babaherekeza ne mwaje kurimba kuri itere hantu barahari cyane iyo tugiye kurimba duherekezwa n'abamambure bacu doneri arabwo abakuru bitorero nabo bitorero ryacu baduherekeza urumva rero turakunzwe yego hari nabo baha ku bushobozi yero ari ngombwa barahari rwose abamambure bacu doneri baradushyigikira mu bikorwa byose dufite urumva turakunzwe pe ati turakunzwe reka tujye kwa Asia Mukashema noneho tunaje ku kitugenza nyirizina ko uyu munsi cya gahunda mufite yo kwizihiza bundi bahita yubire imyaka 25 ni hope kwa ya mubayeho Asia Mukashema secretaire bundi uyu munsi muwitiki uyu munsi kuri twebwe n'ibyishimo kuba no mu buzima busanzwe kuvuka gye imyaka 20 ni ikintu kinini rero nka korari kuba tumaze imyaka 25 ni ibintu twishimiye cyane habisitaza mwabuyemo na byose nahoze mbaza umwarimu avuga ati gutoza amajwi numva hari n'icyavuze gusa ibindi byose byarimeze neza na bya ntago byose byagenze neza kubera ko twagezemo n'imyaka ya corona urumva dusa nk'abasubiye inyuma ariko kuri ubu ngubu bimeze neza yubire imyaka 25 mumaze mubayeho nka New Hope Mukeshimana Lisi umuririmbyi wa New Hope Choir ndikubaza ngo uyu munsi tariki ya 3 z'ukwezi kwa 9 buwita iki nibwira ko buri muririmbyi agira igisobanuro cyangwa ishoza aho uyu munsi kuri uyu munsi gyewe numva ari mirako kuri twe numva ari igitangaza uyu munsi w'igitangaza kuri twebwe kuko ni umunsi dutegereje igihe kinini cyane mu myaka 25 urwo rugendo ni rurerure cyane umuntu aba yarahuye n'ibintu byinshi ibyiza cyane byabayeho twagiye duhura n'ingorane ni nayo mpamvu ari uwo munsi twishimiye ko ni hope ikiriho nubwo ibibazo byagiye bivuka mu myaka yatambutse hakazamo covid ntabwo twari tuzi ko tuzongera kuba korari ngo duhagarare ku ruhimbi tubwirize twumvaga ari kuguma mu rugo imana itugiriye neza rero dusubiye mu buzima busanzwe dusanga tugomba gufeta imyaka 25 tumaze twishimira byinshi kandi imana agiye dukoresha Perezida kuki mwanze ko uyu munsi utambuka ina persi niko abafaransa babyita ntaho ntacyabaye ukitambukira mugakomeza nka New Hope ariko bavuga muti tugiye kubitegura kandi abizi hari ikiguzi bisaba hari imvune bisaba nama bari ni munsi nda muri muri repetition mu mara mariki umwe urimo kugiranya muri muri twinshi kuba mu tuyu munsi byanga bikunze kuba kuba uyu munsi byari ngombwa kubaho kuko hari bazaza nyuma yacu bakwiye kumenya abantu batambutse kugeza ku myaka 25 ni iki bari bamaze kugeraho ayo mateka tukayabasangiza ikindi ni imyaka myinshi kuko ntabwo twese uko iyo korari yatangiye tukiriho hariho nabagiye basinzira turibuka abagenzi bacu bagiye basinzira barimo bari abayobozi hari uwahoze ari vice president turacyamwibuka cyane 2003 nibwo yasinziriye turibuka uwahoze ari umwarimu witwa Jean d'Amour nawe yaje gusinzira ubwo rero twe tukiriho dukwiye gushima Imana ko iyo myaka 25 tuyisoje turi bazima uretse covid 19 Messi yavugaga ati nta nubwo twe tuzi ko tuzongera kuririmba nta zindi shoke mwagiye mukubitana nazo nka New Hope ishoke zo ntizabura ko yari gitangira abenshi twari abana batoya ubushobozi atari bwinshi ku buryo byanatinze kugira ngo dusohore album ya mbere ni nayo mpamvu mwari yavugaga mu kanya ati byari bikomeye cyane kugira ngo wigishe amajwi ni uko nta cyuma cyari gihari kifasha byasabaga kugira agatoki kubara rimwe kabiri gatatu kugira ngo mutangire kugira rero ibyo bintu byo biravuna cyane ariko ubu ngubu uyu munsi turi gukora icuranga ifite sonorisation urumva ko Imana yadufashije tugeze ku iterambere abagabo n'abagore aha icyo nacyo twakigezeho umubare munini n'abagabo n'abagore baririmba muri iyi korari abana nibo bakeye nibyo kandi ndabona ari n'abagabo n'abagore ndabashira amaso bihagazeho Emmanuel hanyuma rero muti ku itariki ya gatatu tugomba gukora tugomba gushima Imana nabonye mufite yewe n'insanganyamatsiko mugenderaho ngo nidukomeze umurimo kugeza Yesu agarutse why this kuki mwavuze gutya kuki mwabyenje gutya twebwe kubitekereza twararebye tubona koko nta kindi kidukwiriye tugomba gukomeza umurimo kugeza Yesu agarutse
tugakomeza gushima Imana, tugakomeza kuba mu nzu y'Imana, tugakomeza kuramya Imana no kuyihimbaza kugeza Yesu agarutse, nibyo bidukwiriye. None si ibintu byanyu cyangwa uyu munsi ibi birori iyi celebration yanyu iteguwe gute tujyane kuri uriya munsi? Rwose biteguwe neza, kuko tumaze igihe tubitegura, haba ari mu buryo bw'indirimbo, tumaze iminsi twiga indirimbo shyashya izakera tukazisubiramo, turimo turabikora neza tukabishyira ku murongo, twifashisha abamambure cyane cyane itorero ryacu rya Kabeza rikadushyigikira rikatugira inama kugira ngo ibintu rwose bizagende neza, kandi turabyizeye. Nibyo numvise, numvise mvuga ngo indirimbo mwahereyeho uravuga uti kuri uwo munsi tuzagenda turirimba n'indirimbo zitwibutsa amateka twanyuzemo nka ni hope. Yego, mbese abantu bazaza kuri uwo munsi barahishiwe. Hari indirimbo yo muri 97 New Hope itangira, indirimbo New Hope yahereyeho. Iyo ndirimbo turi kuyishyira mu majwi, turi kuyikora neza, tuzibutsa abantu bya bihe, tunabibutse aho tugeze, noneho abantu babona uko New Hope yagiye izamuka aho igeze, dukomeze dushime Imana muri uwo murongo. Urakoze cyane. Reka tujye ku mujyanama, twicaze mu masaha 28 y'uriya munsi, kuva isabato itangira kugeza isozwa. Ndabizi muzaryamye n'andi masaha yewe. Nihe Franswa dusenga Imana tujyane ku by'uyu munsi. Yewe, murakoze cyane Celeste. Mu by'ukuri uriya munsi ni umunsi twebwe twateguye mu buryo buri special, ni umunsi uzatangira ku isabato itangiye. Twagiye dutumira amakorali, kandi amakorali meza yo kugira ngo azadufashe kwizihiza, nawe urabyumva, imyaka 25 n'imyaka myinshi cyane. Rero twagiye dutumira amakorali kandi tunararika bizera guhera kuva isabato itangiye kuzakomeza kugera ku isabato, tugakomeza no muri gahunda yo kuramya, none tukaza mu gitaramo nyirizina igihe tuzaba tugarutse saa 8. Kubw'ibyo rero twagiye dutegura programu nyinshi cyane, buri gahunda n'iminota yayo birateguye kuzagera gahunda irangiye kandi zasoza neza. Imyaka 25 ubwo mfite amatsiko yo kwibaza ngo ese hazabaho umwanya wo kuvuga ayo mateka muyasomera abazabiceye hano? Muzaririmba gusa niba muzamukenye umukenyero? Sinzi niko kuri uyu munsi ndi kureba isura nkayikurura sindashe kuyibona, ariko mwebwe nk'abaririmbyi murayifite. Wese Louise, gahunda iteye yo kugaragaza ya myaka 25 ko bishyushyera, urumva twariteguye, abayobozi bose bayoboye korali Ibyiringiro Bishya bazaba bahari kuva mu ntangiriro, n'abadahari bazatwohereza ama video bavuge uko amateka mbese uko byagenze mu gutangira. Uwayishinze nyirizina azatwoherereza amateka yayo. Ibyo bizerekwa abizera n'abandi bose bazaba batumiwe. Urumva rero mu gitaramo nyirizina ku isabato nyuma ya saa sita, abayobozi bose bayoboye korali Ibyiringiro Bishya bazaba bahari, bazahabwa umwanya bavuge amateka ya korali birambuye, n'abaririmbyi bose banyuzemo baratumiwe bazaba bahari, bazagenda abo twagiye dutoranya bazahabwa umwanya, bazaba umwanya nyine wo kuvuga amateka ya korali n'abayitoje bose bazahabwa umwanya. Urakoze. New Hope Choir nibwira ko izabigaragiwe muri iki gitaramo, ntabwo izaririmba yonyine, ifite inshuti, ifite abakunzi, ifite amateka ni maremare benshi, mbati twashinze ingo, dufite abana, tubwira abandi muzafatanya gususurutsa uyu munsi mushima Imana, ariko munavuga muti gahunda turakomeje umurimo kugeza Yesu agarutse. Reka nguhe ikaze Asia Mukashema. Yego, urakoze. Ni kuvuga ngo tuzaba hari twebwe nka New Hope, noneho dufite n'abakunzi bacu ndetse n'abaziza mu gitaramo cyacu bakunda, kuko ngo tuzaba turi kumwe na korali abagenzi, tuzaba turi kumwe na korali abagenzi yo ku Muhima. Yo ku Muhima iriya nayo iriho kuva mu cya 978. Yego, abagenzi rero ni inshuti zacu cyane, urabaruta mwese. Yego, yaturuta rero kuri wacu dukunda cyane, bazaba bahari n'ababimbuzi nabo ku Muhima, nabo tuzaba turi kumwe nabo na messengers
bo muri francophone za turi kumwe nabo mwararobanuye kweri kweri yego za turi kumwe na korari yindi ya hano ku itorero ryacu ya Kabeza yitwa Conseil nayo tuzabana kandi tuzaba turi kumwe na The Guardian y'Imasaka nayo tuzaba turi kumwe nayo ese ko mwazanye korari ziryoshye namwe ubwanyu mumeze neza permitation muzayikora gute ku buryo abantu bazaririmba nyine abantu bagashira inyota yizi korari zose ni ukuvuga ngo muri yubire yacu dushaka ko azaba ari ibintu byiza ni ukuvuga ngo ari abakunzi bacu bazaryerwa n'indirimbo zacu kandi n'abakunzi b'ayo makorari nabo bazishima kuvuga ngo guhera ku wanyuma kugeza isabati isoje tuzaba turi mu byishimo zamwakenyeye muzamwambaye amakanzu meze gute tuzambara neza ariko mbateye amatsiko umushanana oya ntabwo ari umushanana ndetse abakunzi bacu bazazinduke bari ko tuzatwambaye neza nibyo kenzi cy'umutayeri ari mu kazi cyane yaranarangije yaranarangije ndumva ari byiza cyane kandi mukesha imana alisi abakunzi banyu rero murabasaba iki abakunzi bacu ikintu tubasaba ni kimwe ni ukwitabira ku masaha badakererewe kuko rwose umuntu uzica isaha ntabwo azamenya ibyabaye mbere y'iyo saha ari abazatangirira isabato hano bizaba ari ibyishimo izaba ari weekend idasanzwe gutangira isabato kizaba ari igitaramo niyo mpamvu tubarikira abakunzi bacu twatumiye n'amakorari twatumiye tuzafatanya nayo kubazubahiriza igihe twagiye tubabwira ni ukuzinduka bagatangira isabato hano ku gihe kigenwe bakahagera kare bakicara ku myanya y'imbere ku isabato aho bitazagora cyane bazaterane guhera mu gitondo kugeza igitaramo kirangiye turi mu isi y'ikoranabuhanga digital evangelism n'itorero rya Adventiste umunsi wa karindwi yavuze ati mukoreshe ikoranabuhanga mu gukwirakwiza ubutumwa bukagera hirya no hino abantu uyu munsi barakora ibitaramo ariko ukabibona streaming live ku ma YouTube channel hari ibintu bya YouTube channel namwe se muzi ngo ntabwo twabibagiwe turayigira n'ubu ngubu turabafite badusura kuri YouTube channel yacu bakatubwira ati indirimbo ziriho ni nziza niyo mpamvu n'icyo gitaramo bazagikurikirana n'abari kure cyane baba diaspora bose bacu bagiye bayinyuramo abakunzi bacu tugiye mu mahanga bose bazabikurikirana ariko abari i Kigali bazabe bari hafi n'abari mu ntara za hafi bazaze bagikurikirane bicaye hano Kabeza mu rusengero kuko bari YouTube channel yitwa ngo iki yitwa New Hope Family New Hope Family okay nibyo New Hope Family kwaya reka president umva imyaka 25 ni miremire ntabwo twavuga mu mana no kuramya tuyisoze ariko twe turi kubonja abantu hasigaye bazaze birebire bikire umusaba bateze amatwi radio ijwi ry'ibyiringiro turahera Kabeza mu ntara bivuga butumwa yabibare abanyakigali abo baririmbye muri korari abakunzi banyu hari n'abateze amatwi bari kumva bushya ubu ngubu muri aka kanya reka tubanze tubashimire kuba bateze amatwi iki kiganiro ubundi tubasabe rwose ntihazagire n'umwe ubura cyangwa ngo akererwe kuko urusengero rwacu ngira ngo urarubona uko rungana nubwo dufite etaje ariko dukurikije abatwandikira tuvuga ati nanjye nzaba mpari nanjye nzaba mpari dufite impungenge ko uzakererwa ashobora kurebera inyuma hariya ku muhanda ibyaba byiza rero abakunzi bacu bakwiye kuza kare bakicara ahantu heza ku buryo bari bubashe gukurikira ibibera hano mufite icyizere ko bazaboneka naze mbazana mufite abakunzi bafiyasi mufite icyizere icyizere ni cyose rwose dufite icyizere ariko ntawe duheza turacyakeneye n'abandi biyongera kuri abo ngabo ntabwo ari sipesiyale y'umwihariko bararitswe ubishaka wese naze ubishaka wese aze perezida ubwo nyuma yaho muravuga muti dukomeze umurimo ngira ngo nimba dukomeje kwinjiramo ahubwo noneho ni ugukomeza umurimo kugeza yesu agarutse hari ushobora gutekereza ati 25 irahagije reka mbendekeraho n'abandi batoya baza bakomeze ariko kugeza ku mwuka wa nyuma tugomba kuba tugikorera imana reka ngushimire cyane perezida wa New Hope Choir Emmanuel Nibizi ndagushimye cyane murakoze cyane Celestin ndagushimye cyane Nshimiyimana Emmanuel umwarimu wa New Hope Choir ndagushimye cyane murakoze cyane reka ngushime Dusengimana Francois umujyanama wa nawe wiyikorari ndagushimye kuko ikiganiro mugiranye natwe mu kiganiro impano no kuramya murakoze cyane arakoze kandi uwa Yesu Louise umuririmbyi muri New Hope Choir ndagushimye cyane murakoze nawe Imana ibahe umugisha
ku isabato bizameze neza cyane bizabishyushye aha zawandeba urakoze cyane kandi Asia Mukashema secretary wa New Hope urakoze cyane Celeste Imana igo umugisha Mukesha Imana Lucy umuririmbyi ndagushimiye cyane kuba waganiriye natwe urakoze cyane Celeste nawe Imana igo umugisha utugiriye neza kuko ubu ngubu ababyumvise bose bazaza bazindutse urakoze cyane Ni hope bazaba bafatanyije na korari nziza cyane abagenzi yo kumuhima ababimbuzi yo kumuhima the guardians bazaba bari kumwe nayo conseil bazaba bari kumwe nayo bavuga bati uyu munsi ni umunsi udasanzwe umunsi wo kwishima no kuririmba messengers bazaba bari kumwe nayo bavuga ati uyu ni umunsi imyaka 25 ifite igisobanuro abantu baranyize muri byinshi bigoye kandi na byinshi bigenda bikora amateka yabo bahora bavuga ati ibi ni bitwibutsa amateka yacu batari kukiruta ibindi byose nuko ntabwo ari umwanya wo kuvuga ngo turasubitse ahubwo noneho nibwo tugiye gukomerezaho mu mbaraga zidasanzwe kandi birumvikana nyine umuntu mukuru agomba gukora ibintu by'abantu bakuru ku buryo tuzaba dutegereje nyuma yaho muri New Hope indirimbo tukatuzi ngo ni indirimbo nziza cyane yitondewe cyangwa se ikindi gikorwa bateguye icyo ari cyo cyose ni igikorwa giteguwe neza bati hazaba gutanga ubuhamya kumva baririmbyi bati mbega tuzashima Imana ni ibihe byo gushima Imana kubwa ibihe bitandukanye yagiye itunyuzamo nka New Hope muri studio za radio ijwi ry'ibyiringiro rero reka tubashimire cyane kandi twakira amababa groupe yo kuri Horebu Inyamirambo iyi nayo ku isabato ni tariki ya 3/9/2022 bazaba bakusanya amatafari 15,000 yo kubaka urusengero rwa Horebu ngabo rero uko baririmba mu kanya ndabambakira ndi kumwe nabo muri kano kanya kugira ngo badusobanurire iby'iyo gahunda umva indirimbo nziza cyane basi iryoshya hano wa mugabo yiririmba yaje araza kuyabasogongeza numve uko ntayiririmba Groupe Selema urimbye base twumve ni weho cyangwa nundi ni jewe mayo mazi ntacyo Eric ubwo sinzi uko mubigenza Eric aryo ririmba soprano okay ni uramuterera sinzi uko urabigenza nyuma ndajya ngo numvishe abantu ko ari mwe turi kumwe ahangaha ni unterera hane unterera Mayo mazi amazi mayo mazi amazi amarinyota amarinyota daturutse kwiriba mayo mazi amazi mayo mazi amazi yubugingo wahaye umugore w'umusamariya mayo mazi amazi mayo mazi amazi amarinyota azatuma ntagaruka kuvoma kwiriba Amazi, amazi, mayo mazi, amazi, y'ubugingo. Akwiso kwida kama ya mazi y'ubugingo. Ni mwebwe. Mayo mazi, iri jwi ryanjye. Sevani, wando Kristo, yego biroroshye ikaze mu studio za radio ijwi ry'ibyiringiro groupe amababa batikusa batatu zadukusanya amatafari 15,000
yo kubaka urusengero. Selemani Mbarushimana uyiririmbamo unahagarara makorali kuri Horeb. Yego nibyo. Nibyo, ntabwo nibeshye. Waranayobeye kera cyane imyaka myinshi. Nyinshi cyane. Hanyuma kandi Eric niyo niringiye akukora mu ngata kugeza n'ubu akiyoboye. Eric ikaze muri studio za radio y'ibyiringiro. Murakoze, murakoze, twagarutse mu rugo. Amakuru ki muri korali Eric? Korali tumeze neza, navuga ko turi mu bihe byiza. Dufite ibikorwa byinshi cyane, turi gukoresha imbaraga nyinshi cyane, kandi byose Uwiteka ari kudufasha, biri kugenda neza. Ati ibikorwa byinshi, muri ibyo byinshi rero harimo igikorwa, hari indirimbo mumaze iminsi mutugezaho, zirimo n'iyi igenda ihogoza imitima ya benshi. Burya baca no mu gikariro kandi bati iyi ndirimbo irakorete pe, iyo rero irihariye. Selemani nawe rero turi kumwe muri kano kanya, muri ibyo bikorwa byinshi ndagira ngo dushinge agati ku gikorwa cyo gukusanya amatafari 2015. Mwabantu mwe, ngo bimeze gute, ibi byaje gute, kandi muri kubitegura gute? Kwanza igitekerezo cyaturutse he, Selemani? Yego, murakoze. Igitekerezo cyaturutse ku, navuga ko ari ku bamambure bacu, kuko hari proje yo kubakira abizera bo mu ishami ryacu rya Rugarama. Ubwo ni ukuvuga ngo itorero rya Horebu rifite ishami ryo mu Rugarama, abazi mu miduha ni hariya, ni hariya haruguru yaho. Nahoranye na korali yaho yitwa Iwacu Heza. Yego nibyo. Yego nibyo. Nahoranye nayo mu masaha yashize. Yarufunzo. Yarufunzo. Bariya rero nabo kuri iryo shami. Buriya harimo abakora hafi ibirometero 8 baje ku itorero rya Horebu, kuko urwo rusengero nta ruhari. Mukuri rero itorero rihagurutsa iyo proje yo kubaka ruwa rusengero, twebwe nka groupe Amababa dufatanyije n'abamambure nibo ba mbere badusabye ko twaba ba nyambere bo kugira uruhare rukomeye kuri ruwa rusengero. Ubwo rero tubisaba itorero, ariko so kubisaba ahubwo dusa naho nabo dusa naho twababimburiye, twarabatanze, kuko nubundi nta handi hazava ayo matafari usibye yaba mu makorali, yaba mu mwizero ari we wese w'itorero rya Horebu ndetse n'iryo shami rya Rugarama, ariko twitabaje inshuti zacu. Hanyuma rero twavuga ko ari nk'icyiciro cya mbere, twiha byibura amatafari 15,000. Yego. Ubundi se gukenera amatafari angahe muri rusange? Kandi itafari ubundi ribarwa gute? Eric perezida wa korali. Murakoze. Wa groupe? Ya. Nk'uko Selemani yari abivuze, ubundi amakorali ni zimwe mu mbaraga zikomeye cyane itorero riba rifite. Impamvu rero nka groupe Amababa nka korali yeguriye kuvuga ubutumwa, tugomba gufata iya mbere nk'iyo gahunda. Rero twafashe amatafari 15,000, ntago ari amatafari azarangiza urwo rusengero, kuko urusengero rufite bije nyinshi, bifite amatafari menshi cyane. Bigende yuko abashinzwe kuzarwubaka cyangwa se ishyirwa mu bikorwa ry'umushinga rimeze, hakeneye amatafari menshi. Niyo mpamvu no mu byo tuzakora atari igitaramo kimwe, kuko mubazi igitaramo cyitwa Muhaguruke Twubake Session 1, bivuze ko tuzakomeza. Ariko kugeza ubu ngubu itafari kuri bije ihari ribariye 210, tuzakoresha amatafari ya Ruriba. Groupe Amababa rero tugendeye ubwo 210 harimo kurigura no kuryubaka. Ryagezeho? Yego. Ryaguzwe rigatwarwa rikubakwa? Yego. 210. Rero groupe Amababa dukurikije ubushobozi Imana yaduhaye, tukakurikiza n'abantu Imana yaduhaye, abamambure bacu, abantu bakunda ubutumwa bwiza, bakunda indirimbo z'amababa, ndetse n'abantu bakunda gushyigikira umurimo w'Imana, turavuga ati iki kika cya mbere cy'iki gitaramo cyo gukusanya inkunga
amatafari 15 na matafari make urumva ni miliyoni 3 n'ibihumbi 150 gutyo. Tuvuga turi ka dufata. Murayita make mugereranyije ni ku bindi bitaramo bijya bigenda n'uburyo bitabira kwatera inkunga ko atari make harerika. Ndi kuyita make ya bikurikije n'ukuntu nzi abantu bakunda kwishyira umurimo w'Imana ndetse n'abantu bakunda kwishyira ibikorwa bya groupe amababa ndetse n'uburyo twinjiranye mu mushinga kurumva n'umushinga twabonye tuganira na n'itorero tuganira n'inshuti za chorale tuganira n'inshuti z'abakunda gushyigikira umurimo niko bavuga rero numva kikika cya mbere cyo gukusanya amatafari mfite icyizere ko tuzayabona. Yego. Uti mfite icyizere cy'uko tuzayabona. Saliman, rero bipanze gute ku isabato tariki ya gatatu bimeze gute kugira ngo dutware utwicaze ni kuri Horebu niho bizabera? Yego nibyo. Mu rusengero rwa Horebu? Yego. Hariya munsi ya stade do Kigali. Stade ya Kigali. Uko bipanze tuzahera kwa nyuma. Ni vendredi. Ni mugoroba dutangira isabato. Tuzaba turi kumwe na bavandimwe bacu korali Paradiso Nshya. Cyangwa se New Paradise no kuvuga umuryango w'abamambure ba Paradiso Nshya ndetse n'umuryango w'amababa group. Nibo bazahera kwa nyuma imugoroba. Dukomeze mu ishuri ryo ku isabato n'abamambure b'amababa group bazakora mu ishuri ryo ku isabato. Hanyuma muri gahunda yo kuramya tuzaba turi kumwe na korali y'abashyitsi ari nayo tuzirirwana ibyiza by'ijuru njye mu rwunga. Yego, tuzirirwana umunsi wose. Hanyuma saa 8 rero mu gitaramo. Gitaramo tuzakomezanya n'ubundi n'ibyiza by'ijuru. Hanyuma hazaza El Shaddai, korali yo mu Bibare. Haze korali Joy Light ni ya Kicukiro Centre. Hanyuma haze na korali yitwa Amizero yo ku Muhima. Ni ukuvuga ngo umuntu wese turaritse uzaza kumva ibyo byiza bose turamusaba ngo ntazabure n'itafari na rimwe. Itafari rimwe naryo mwaryemera? Nari cyane rwose. Ni 10 mwayemera? Kaga ni igice sinzi niba Eric araza kutubwira kuko ari mu batekinisiye niba ni igice cyakora. Ariko rwose ntihazagire uzira aho ngaho. Yego. Eric, mu mfite abakunzi hari abari kuri Horebu, hari abari hirya no hino, nakomeje kubona no kuri social media mugenda mubisharinga by'igikorwa cyanyu. Hari abaho mwagiye kuririmba hirya no hino, murashaka ko babazamura amaboko gute kugira ngo kuko njyewe ndumva 2015 bituzuye. Yego nyine za kamwayo zicyuye, ariko rero kandi nanone ntago byabiryoshye nkuko target mwihaye yagerwaho. Yego. Bakora iki kugira ngo iyo target icyo mugamije kiye cyagirwaho? Icya mbere nkuko twatangije uyu mugambi nka groupe amababa, ikintu cya mbere tubasaba ni ugufata amaboko yacu. Gufata amaboko yacu mu buryo butandukanye. Urumva nkuko bivuze hari abari kure, hari abari hakurya y'imbibi z'u Rwanda, hari abari hakurya y'inyanja batazabasha kuza mu gitaramo. Abazabasha kuza mu gitaramo cyane cyane abari hafi mu ntara ya Nyamirambo, ntara ya Kabusunzu, ntara ya Kigali, ntara ya Muhima, Sayura, Nyarugenge, hakurya za Kacyiru, Remera, abo bashobora kunyaruka bakaza mu gitaramo. Selemani yabivuze bitwaje inkunga yo gushyigikira uriya murimo w'Imana w'urusengero. Ngira ngo tuza kuba contact none utazabasha kuhagera ushaka kuba impamvu zitandukanye, yagize impamvu zitandukanye, gahunda zitandukanye. Turabaha contact ashobora koherezaho inkunga ye. Reka tuzitange kuko iminota yo iri kugenda dushirana. Yego. Kugira ngo hari ushobora kuvuga ati buri gihe by'urusengero icyo mbikundira, ntawe umenya hazasengera ejo. Yego. Ntawe umenya hazashyingirirwa. Yego. Cyangwa hazashyingirira. Yego.
cyangwa se aho bazajya no gusezerana kuri nyakwigendera nabyo burya nabyo izo ni izindi serivisi dusanga mu rusengero ubwo rero uruhare rwa buri wese ntago ari ngombwa muvuge ngo uzubaka urusengero rw'iwanyu gusa yego dufite umubitsi w'amababa groupe ndetse ni n'umubitsi w'itorero umubitsi w'itorero akaba n'umubitsi w'amababa groupe yitwa Murekatete Marigoret Murekatete Marigoret Marigoret afite nimero 07 8 53 59 562 sinzi niba nazisubiramo nisubiramo 07 8 53 59 602 n'ubu uri kumva ikiganiro ushobora koherezaho amatafari yawe runaka nabwiye igiciro cy'itafari 5 20 20 igihumbi cyangwa se sima na sima cyangwa se sima Goreti we icyakora ahita kwandikira message igushimira mu rwanda ry'amababa group yakiriye amatafari wateye ku ishami rya Rugarama ubwo rero umunsi ku isaba tusaba turi kuyakusanya yose agiye yoherezwa avuye muri Amerika mu Burayi aho bumva radijwi y'ibiringiro hose tiyakusanye tiyashyikirize itorero sigaye gera kure cyane Sirima ngira ngo noneho igihe kigeze cyako babandi babwira ko babakunda ko babivana mu magambo bakabishyira mu bikorwa ariko nanone na kugira ngo Rugarama yubakwe nibyo ntabwo dushidikanya ko abakunzi bacu rwose baturi hafi kuri iki gikorwa ntabwo tubishidikanyaho kuko tugenda tubona message zitandukanye zivuga ziti turi kumwe kandi ntabwo ntekereza neza yuko abakunzi bacu bageze no ku musozo ubu twizeye ko kuri iyi sabato tugomba no kubona abandi twongera kuba twari dufite yego kandi bashingiye kuri kiriya gikorwa kubaka urusengero yego igitangaje rero muri abo bakunzi turimo tugenda tubona baduhana message harimo n'abatari abadivantiste b'umunsi wa karindwi yego bati turubaka urusengero cyane ubwo abadivantiste bumve rero ubutumwa bubombogotana mu matwi yabo niko bimeze abatari abadivantiste bari kugira ubwuzu n'ishyaka ryo kubaka urusengero abadivantiste bakwiriye kubyumvira mu rundi rwego rwo hejuru cyane rwose mutange ubutumwa busoza rero mubibutse na ya nomero nanone kugira ngo dusoze dukomeze n'ikiganiro impano no kumenya Eric message tutabajije kandi ya ngombwa wayisangiza abantu message ya ngombwa ni uko mu by'ukuri iyo wumva abantu bakora urugendo ibirometero 10 kandi twe kubifata nk'ari ishami rya vuba ishami ryavutse kera cyane kuko kubaza urusengero rwa Horebu riruta urusengero rwa Horebu ariko bagiye bagira ingorane zo kutagira urusengero mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi harabizera ubwo rero ntekereza yuko buri wese abyumvire mu iyo shusho yuko abantu bashobora kuba bamaze imyaka muri 20 batagira ufite na korari y'abasirimu cyane bafite na korari z'abasirimu itorero rirakura ariko kugeza ubu ntanu bafite yo gusengera rero icyo umuntu azagambira gukora azagihere ku icyo ngicyo ntagari ukuvuga ngo ni ishami rivutse ngo ahubwo ni ishami rimaze igihe ikeneye imbaraga aho ziva hose zikeneye noneho abizera abadivantise basaba kugira ngo bararike abantu hari abantu bafite impano yo gutanga yo gufasha nubwo baba batari abadivantise kandi noneho wumvise ubu butumwa yihutire kubwira n'undi utabwumvise buri wese agira inshingano yo kurarika bibutse ya nomero 078 ya nimero ni 07 8 5 07 8 5 35 96 02 reka ngushimire cyane perezida wa groupe amababa Eric niyo niringiye kuba ugeze hano kugira ngo tuganirize iby'icyo gikorwa cyo gukusanya amatafari 15,000 urakoze cyane Seleman ubutumwa busoza hanyuma dukomeze murakoze ndagira ngo ndarika abantu ntibazakererwe kugira ngo batazasanga deja indirimbo nziza zari amakorali inshuti zacu zahise ikindi nuko uzakererwa ashobora kutabona hari agashya karimo
ntabwo tukavuze ngo tugasengure ariko uzakererwa nina azabaza ngo se agashya kakozwe nakaye kuko ako gashya kandi kazaba gashimishije cyane kandi ntabwo twasoza tudashimiye cyane radio Ijwi ry'Ibyiringiro umurimo munini kandi mugari bari gukora rwose Imana ikomeze ibagure ubwo na televiziyo zaza na televiziyo taraza rwose kadushimire kuva kuri directeur na staff yose muri kumwe hano Imana ikomeze kubagura kandi ikomeze kuba kuduhana umugisha murakoze cyane groupe amababa ndabashimye cyane murakoze nzamuvuga ahantu hose ubwibyiza byose yankoreye barakoze cyane groupe amababa kuri iyo gahunda nziza bafite hari byinshi bakagombye gukora bakagombye kujya muri studio bagakora indirimbo z'amajwi bagakora iz'amashusho bagakora sorti bagakora n'ibindi se byo kugira ngo barusheho no kugubwa neza kaba bati ibyo byose mbere ya byose igihe abizera bagenzi bacu ishami ryacu batabasha guteranira iwabo birumvikane badateranira iwabo abanyantege nke kuza Inyamirambo biragoye kandi hari n'abanyantege nke mu byamwuka biragoye ariko igihe urusengero ruraho hafi byonyine n'abantu kumenya ko ruhari bituma bagenda baganayo baganayo hanyuma bakawumvira inkuru nziza abasezerana bagasezeranira hafi abandi bakenera serivisi zitandukanye zitangirwa ku rusengero bakabasha kuzibona mu buryo bworoshye ubwo rero nawe n'uruhare rwawe kugira ngo ubafashe utabishoboye kuzajyayo ugakanda akanyenyeri bazishima kandi ikiruta byose nuko Imana izagushimira icyo cyiza uba ukoze reka dukomeze n'andi makuru twaguteguriye dusubire kandi mu karere muri Central Rwanda Field ya ni mu karere ka Nyanza korari yitwa abatwara mucyo ku itoro rya Adventiste munsi wa karindwi rya Nyesonga mu ntara bivuga butumwa ya Musamo rero nayo ibaze iminsi ikoze indirimbo zigize umuzingo wa mbere w'indirimbo z'amajwi biteye gute ibyizo ndirimbo kandi se bazimuritse ryari kandi se barakurikizaho iki uyu munsi bahugiye mu biki reka tugereyo tubumve mu kiganiro twagiranye mu buryo bwa telefone abane namwe muri kuvugana na nkuru nziza Sanael perezida wa korari abatwara mucyo murakoze korari abatwara mucyo ni korari yashinzwe muri 1997 ikaba yaratangiranye abaririmbyi 20 bari bakiri batoya nuko korari ikomeza gukora umurimo bamwe barakura turanabakingira ubwo twakingiye abaririmbyi bageze muri 14 abandi bagenda bava muri korari ku mpamvu z'akazi nabo bagenda gukorera umurimo ahandi uyu munsi tukaba turi abaririmbyi 18 abayishinze basigayemo bakaba ari abaririmbyi 5 uyu munsi ubu tuvugana dufite ibihangano bigera muri 50 ariko tukaba tumaze gushyira umuzingo w'amajwi ku mugaragaro w'indirimbo 12 hakaba hasigaye indirimbo 38 Ndayambaje Augustin ni vice perezida wa korari abatwara mu cyuburya ari ye abantu baba bari ho makohari ariko bakavuga bati ari itangazo twagitubona mu buzima bwa korari hari ugukorana n'Imana kugaragara mu mibereho ya korari mwe mu bihamya
ndetse bukurikije amateka ya korale kugeza uyu munsi no kuyagabira amateka ya korale kugaragara mu amateka meza kubera ko nawe yatangiye korale yakoze I'm going to go to the hospital. Habihe bigoye mwanyuzemo hanyuma mukabona ukuboko kw'Imana kwavuze kuti cyangwa Imana ikabahagara ikavuga iti no korari abatwara mucyo ndayikiriye mu mwanya abatwara mucyo no kuvuga ngo Imana yarabarinze cyane kuko nta n'umuntu ukeneye kuvuga ngo biri hirya abantu bagiye bava ku bajya gucukurwa kandi bakajya mu mirimo yabo wenda yo hirya no hino batagomba kuza kugarukamo bitewe n'aho bari ngo nabo ntabwo murakoze cyane turi kumwe kandi n'ushinzwe discipline Patricia Uwimbabazi Patricia ikaze mu kiganiro impano no kuramya perezida yabaye nk'ukomoza avuga ati ibihangano dufite uyu munsi dufite indirimbo zigera kuri 50 ariko kandi hari n'izo mwamaze kugeza muri studio uyu munsi abantu bashobora kubasha kubona ndetse bakazikoresha mu buryo bworoshye watujyana muri izo ndirimbo tubabwira amazina yacu muri inshuti babazwa kandi dutegereje igisubizo arivuga ngo ishungura ishungura riraje arivuga ngo katisha iki arivuga ibimenyetso hari isabato hari mbese ujya wicara ugatekereza hari ivuga ngo harimo n'abantu benshi hari iyo bita mbaraga n'izindi nyine zirimo ubuzima tugasaho turirimba indirimbo n'imitima y'abizera tubashishikariza kuva mu by'isi kugira ngo twiteguye ingoma itazahanguka kugira ngo Yesu azatunguka buri gihe azasange turi maso twaramwiteguye twaramuteguje n'abandi kugira ngo atazabaho uvuga ko ibyo atahemereye kandi turi mu murimo wa data urakoze cyane Patricia unganira Patricia kuri ibi bihangano yavugaga ko afite umwamaze gukora yema hari ubundi mwana zimutse byavumbi izo ndirimbo igihe kigari kizagaruka murakoze izo ndirimbo zagaragara ku itariki 30 z'ukwezi kwa karindwi mu bigaragara iki gikorwa cyari gikunzwe n'abizera benshi kuko korari abatwara mucyo ni korari imaze gutera imbere kandi ikunzwe n'abizera urebye nta kibazo cyarimo hanyuma wamwunganira rero kuri za ndirimbo hari izo yarakomojeho zigera nk'umurenge niba ntibeshye wakomereza no ku zindi mu by'ukuri indirimbo sinzi yenda nimba nazera ku murongo hari indirimbo ya mbere iravuga ngo va mu by'isi iya kabiri ikavuga mwami duhe imbaraga gatatu tuba muri isi tubabazwa dutegereje igisubizo indirimbo ya kane ni ivuga ngo ishungura gatanu ikavuga ibimenyetso gatandatu ikavuga itike karindwi mbese ujya wicara umunani ikavuga iyi si yarashaje yanditseho iyi si iya cyenda ikavuga tumwitegure ya cumi n'imwe ikavuga tube igisonga yanditseho igisonga n'isabato ndetse n'ukwe hanyuma se kandi visi perezida uyu ni umuzingo w'indirimbo cumi n'ebyiri mwakoze ubu muri gukora iki noneho rero uyu munsi wa none nabamenyesha yuko turimo twitegura nakora abatwara mucyo twitegura gushyira noneho ahagaragara kuri korari abatwara mucyo ibyo muri kubitegura bigeze kuri rwego rwo kubitegura ni proje muteganya nko kuba mwazatangira kuyikoraho ryari cyangwa mwazanaye murika ryari rero ni ukuvuga ngo
ntabwo ari ibintu byafata akanya ariko mu mitwe mu mitima mu bitekerezo mbega byacu nk'uko tuba tuganira icyo kintu kimirijwe imbere kubera ko nta yindi gahunda dusigaje ibindi twarabirangije nicyo turimo gutekerezaho gushyira mu bikorwa ariko nta gihe ntabwo ntabwo turageraho cyo kwerekana cyangwa kuvuga yuko ari byo twageraho ariko muri gahunda uko bimeze Patrice abakunzi banyu rero mwagiye munabivugaho ngo ni korari ikunzwe aha se ni abakunzi bakunda indirimbo gusa bakabafasha no kuziririmba cyangwa se bajya babatera n'ingabo mu bitugu nka korari kugira ngo mukomeze umurimo usaba byinshi abakunzi ba korari kandi bakunda ibihangano byacu kuko bibafasha ubwo nta kibazo dufite kuko yatangiye umurimo muri twe ariyo uzawusohoza kuko ntabwo tujya tugambira ngo dukoze n'isoni kuko tuba turi kumwe n'imana ndagushimye cyane Fanayel Nkurunziza perezida wa korari abatwara mucyo reka ngushimire kandi Patrice w'imbabazi ushinzwe discipline muri korari abatwara mucyo Augustin Ndayambaje vice perezida wa korari abatwara mucyo ku itorero rya Nyesonga mu ntara y'ivugabutumwa ya Musamo mu karere ka Nyanza muri Central Rwanda Field reka ngushimire cyane kubwo umwanya muduhaye murakoze cyane bamwambuye reka rero ku murongo kandi wa telefone twakire umukuru w'itorero kuri iri torero nawe twumve icyo atubwira yitwa Madeleine Mujawa Yesu tubahaye ikaze muyobozi kuri radio ijwi ry'ibyiringiro mu kiganiro impano no kuramya mutubwira amakuru ki ku itorero muyobora murakoze cyane nk'uko babibabwiye nitwa Mujawa Yesu Madeleine naba ndi umuyobozi w'itorero itorero rya Nyesonga intara ya Musamo ariko nkaba ndi n'umuyobozi w'icyiciro cy'ubusonga mu by'ukuri ku kibazo mwambajije cyerekeranye n'umurimo w'amakorari mu itorero rya Nyesonga ni uko ikigaragara cyo no mu matorero yose korari ni ukuboko navuga ko ari ukuboko kw'iburyo kw'itorero ariya ku rusengero rwa Nyesonga dufite korari zigeze ni nko muri enye mwaba mwibuka amazina yazo yego hari korari yitwa abatwara mucyo hakaba ijwi rya mu gitondo hakaba abategereje hakaba na korari yitwa ababwiriza irimo abantu bakuru ariko harimo n'abana hakaba n'indi yitwa ubuzimpande uruhare rwazo rero mu iterambere ry'itorero rya Nyesonga ni uruhe bagaragaramo uruhare rw'itorero rero rwariye amakorari yose usibye no mu buzima busanzwe bw'ibwiriza butumwa ariko nk'uko nayibabwiye korare nayo ni ukuboko kw'iburyo kw'itorero kuko mu bikorwa byinshi nayo irakora iraparitisipa ni ukuvuga ngo korare twebwe mwifata nk'uko itorero rwa twavuga ko ari nk'urugo ari famiye ikorare tuyifata nk'umwana wo mu rugo kandi burya umwana wo mu rugo aba afite inshingano ku iterambere ry'urwo rugo hariya ku itorero ryaba iryo mwuka ndetse no mu bigaragara korare ziradufasha cyane rero haba mu nyubako kugura ibikoresho ndetse n'ibwiriza butumwa muri rusange nyirizina se iyi y'abatwara mucyo yo yitwa rite ku rusengero mu bikorwa bya minsi yose abayiririmbamo bagaragaramo mu busonga ni korari igaragaramo cyane ko mwanambwiye ko mushinzwe ubusonga yego murakoze cyane korari rero abatwara mucyo iri muri korari nazo zimaze igihe kuko igaragara muri bya bikorwa by'ubusonga abarimba mu batwara mucyo bagaragara mu bikorwa bitandukanye by'itorero cyane cyane ko buriya harimo abadiyakoni benshi n'abadiyakoni kazi nk'uko nabibabwiye abari abajiya n'ubundi no mu bikorwa bya jiya babigaragaramo ni ukuvuga ngo ni abakirisitu bashimwa barakora nk'uko umwana wo mu rugo akora niko bakorera n'itorero ibihangano byabo tubona ari ibihangano byiza kuko baririmba nk'abantu bakuru nyine kandi buriya muri bo bifitemo umuhanzi wa ziriya ndirimbo baririmba ni ukuvuga ngo rero biradufasha cyane nko mu mavuna reka tubashimire cyane umukuru w'itorero ku itorero rya Nyesonga mu ntara y'ivugabutumwa ya Musamo Madeleine Mujawa Yesu ku mwanya muduhaye mu kiganiro impano no kuramya murashinzwe kandi ubusonga kuri iryo torero reka tubashimire cyane yego murakoze cyane thank you
Ni korari abatwara mucyo nyesonga mu ntara ivuga butumwa ya Musamo nuko baririmba batindirimbo twamaze kuzimurika ariko kandi turi gukorana izindi gahunda nuko nta mpamvu nimwe yo kugenda gahoro muri uyu murimo wa data tugomba gukorana imbaraga n'umwete tugatebutsa kugaruka ku mwami wacu Yesu Kristo ajima rero Bukanya ndakomeza nana kwakira ndetse tujyana mu butumwa abantu batwoherereje ariko mbere yuko tubujyamo reka turacyagufitiye inzira y'ukuri ndetse na Kalixi munyemana iyi korari inzira y'ukuri yibatikoti munarevuga butumwa Karisimbi iyi nayo bati dukomeje umurimo dukora indirimbo kandi nanone tujya hirya no hino ni inshingano data yadusigiye kwamamaza ubutumwa bwe hirya no hino hano baravuga ati wasize iki ikiganiro impano no kuramya kuri radio ijwi ry'ibyiringiro duhuye na korari nzira y'ukuri duhuriye ku itorero rya Adventiste umunsi wa karindwi rya Miragasio from Batikot up to Miragasio perezida wa korari neza turashima Imana nyamakuri iki muri korari nzira y'ukuri turaho turanezerewe dufite ibyiringiro y'uko Yesu ari hafi mugeze hano mute kwanza icyo cyatugejeje hano rero nta kindi Celeste ni ya nshingano Yesu yaduhaye nuko mugende mu mahanga yose mubwirize ubutumwa bwiza abemeye mu babatize ahangaha duhuriye twetwaje mu murimo w'ivuga butumwa muva muri North West Rwanda Field nka korari nzira y'ukuri muza hano muri North Rwanda Field muza kuririmba hamwe na korari ijwi rya mu gitondo yego mwamenyanye mutese twamenyanye muri bihe bya covid tuvuyemo igihe cyane twakunze gukoresha ikoranabuhanga uziko ari cyo cyadufashije cyane ubwo rero twabonye umwanya wo kwicara hamwe dushira imizingo yacu tukabonye uburyo bwo kwitegura none tumaze kwitegura twishira ku ikoranabuhanga kuko abantu barafite igihe cyo kwicara hamwe bumvaga amakuru hirya no hino twumva yibatikoti twumva Nyiragasiho ya Kigali ya Kibungo bati inzira y'ukuri batikoti twabumvishe mu gukora ibintu bidasanzwe igihe abantu badashobora guterana turifuza rero kugira ngo tuzamenyane natwe mudufashe tugere ikirenge mu cyanya yaje kugorana ariko uyu munsi dushimiye Imana ko byagezweho siho twahageze twabishimiye batwakiriye neza ari abaririmbyi ari abayobozi ndetse n'abizera Imana yacu yabwa icubahiro arakoze cyane Nzayisenga Emmanuel perezida wa korari Jeremy Nzayisenga
karamu ikasi nawe mu kiganiro impano no kurabita ndabyishimiye cyane uyu munsi amwe gukora kiri hari ndimo numvise muvuga yubukwe ntasanzwe mbaziho niyo yonyine hari ibindi muri gukora uyu munsi bimeze gute nkuko twagiye tuvuga mu hebya cyatambuse duteganya gukora ibintu byinshi imana dushoboza rero mu byo dukora by'indirimbo zivuga ubutumwa busanzwe turimo turakora indirimbo z'ubukwe ari nayo mpamvu uyu munsi wa none dufite indirimbo y'ubukwe ivuga yitwa ngo urugo ruhire kuko arumbaje rero ntabwo ari iyo gusa duteganya gukora n'ibindi biri imbere vuba cyane hazi ndirimbo dushaka gushyira ahagaragara kugira ngo umurimo w'ivuga ubutumwa ukomeze wamare ku isi yose iriya ni imwe muri izo muri gukora ni imwe muri izo rwose languida nikuze chantal ikaze nawe mu kiganiro no kurora nabashimiye mu izina rya yesu imana ibamugisha uyu munsi wagukoze bingana iki ku mutima muri hano nyirakasiho uyu munsi wanshimishije cyane by'umwihariko kuba nasanze munyamakuru w'ijwi ry'ibyiringiro dusanzwe tuziranye ari wowe bita Celestin Habimana twabyishimiye cyane ku byo byadukoze no ku mutima imana ibamugisha iyi korari se yabatumiye mwayumvise mute iyi korari yadutumiye twayumvise neza cyane ntabwo twatekerezaga ko muri iyi misozi habonekamo korari ikomeye nk'iyi ngiyi nabyo twabishimiye imana cyane kandi uvuze ko ikomeje irakomeje cyane ko bari kuvuga ko bagiye gukora na DVD ya audio bafite mwumvise harimo n'indirimbo ivuga ibya bibiliya iriya dusoreje turimba twese twanayadushimishije cyane rero cyane ntabwo niko mbivuga none se wa mukino wanyu murawukomeje nawo urawukomeje harya witwa ngo icyo uri kuri YouTube cyane abantu banagaye bawita iriho ubu ibiriho ibiriho ubu mukomeje gukora amaseri turabikomeje amaseri arakomeje mu gihe gito kigiye kuza muzabone andi akurikiyeho aho muzasanga ibyarangwa n'amatayo byarakomeje mbaye mbakumbuje bajye kuri YouTube channel y'inzira y'ukuri yego birebere eseri ya mbere ya kabiri rwose ibiri imbere nabyo bazabibona ariko mbakumbuje ibyo batarabonaho bagende kuri channel yakoranye inzira y'ukuri barebe ibihari ndetse bagire n'amatsiko yo kureba ibigiye kuzaza mu gihe gito hari n'amashusho muri guteganya gukora se ndavuga DVD mu minsi bakoze igitaramo nacyo cyagenze neza nubwo ntabashije kuhagera ariko nabonye amashusho mbona umubare w'abantu mbona umunezero w'abantu ndetse dukora n'ikiganiro mu buryo bwa telefone DVD andi mashusho ku buryo byibura uyu mwaka urangira kabemo hari ikindi kintu mukoze murakoze cyane nitwa Manishimwe Jean de la Paix kuko mwumvise iranimo twatangiye y'ubukwe ni imwe mu ndirimbo turimo gutegura kugira ngo tuzikorere amashusho kandi ndahamya ntashidikanya ko mu gihe kitarambiranye zizaba zageze kuri cano bakazikurikira abakunzi bacu ndetse n'abandi bose bakunda ivugabutumwa kuri cano gusaza cyangwa muzakora n'igitaramo byiba nko mu mpera z'umwaka hari undi hari turayifite igitaramo buri mwaka wagenda na gutyo gusa oya biri nko mu nshingano zacu buri mwaka uko ushira dukora igitaramo cyo gushima Imana kuko ni benshi baba batagejeje kuri uwo munsi ubwo rero ni muri urwo rwego abakunzi bacu ndetse n'abandi bakunda ijambo ry'Imana bazagenda bakomeza gukurikirana ivugabutumwa n'izindi mesaje tuzagenda tubashiriraho haba kuri ku buryo bw'ikoranabuhanga abazajya badusura ku butorero ryacu nabo bazajya babikurikirana imbona nkubone ariko rwose ndabashishikariza abantu bose batwumva gukomeza gukurikirana ubutumwa bwiza bunyuze mu ndirimbo butangwa na korale inzira y'ukuri yibatikote ubwo turumva mu minsi mike tuzuma mutubwira amatariki tuzababwira rwose kandi turababwiza ukuri yuko zizaba ari indirimbo zifite ubujyetamo murakoze cyane bwa mujeta amabwi batikoti buragarutse budusanze hano na nyiragasiho munyandekezi Pierre Celestin umukuru w'itorero waherekeje korari inzira y'ukuri namwe tubahaye ikaze turabashimye kuko kuduha ijambo ryo kugira ngo tugire icyo tuvuga ku butumwa bwiza aribwo dufitemo inshingano nk'itorero itorero ry'abadivantisi umunsi wa karindwi rya batikoti rihora ryiteguye kuvuga ubutumwa bwiza kuko buteguza kugaruka kwa Yesu Kristo ese iyi korari ni korari ivuze iki batikoti ndavuga inzira y'ukuri inzira y'ukuri ni korari imaze kugira iterambere rihanitse mu buryo bw'ibyumwuka ndetse no kubishyira mu bikorwa nabaherekeje ndabizi kugira ngo mufate umwanya muze hari igisobanuro cyane mwenya nawe nayikunda hari n'ubwo mpuretse nanjye ndayikunda
kuko umwungere akunda intama ze kumuyobozi rero nta mpamvu n'imwe yatuma ndashigikira ikorari aha se nyiragasibo mwabonye bimeze gute nyiragasibo ahangaha mu itorero riri mu misozi ndi kuyibona kandi hanitse bafite intoki bameze neza icyo nababonyeho ni kimwe gusa nuko bavuga kandi bagakora bavuga bakora kandi iri wani muvuga mukore niko bimeze ku buryo iyi dividi wari kutubwira murabona bazayikora kuko ibi bazayikora byagaragaye mu gikorwa bamaze gukora mu kanya aho bari bateganije bashakisha amafaranga agera ku 70,000 bakabonye amafaranga agera arenga 200,000 300 ni ikimenyetso kigaragaza ko bafite ubushake bwo gukora kandi bavuga ubutumwa bwiza bafatanije n'itoro rya batikoti ndetse na firidi yacu muri rusange imana ibaho umugisha murakoze cyane nzayisenga Emmanuel president udusoza n'icyo wabwira abakunzi banyu abakunzi bacu icyo nababwira cya mbere ni ugusabira ndetse dusabirane kuko uyu murimo dukora satana wanga nabi kuko navuga ko ari mukeba wacu rero abadukurikira kuri YouTube channel batikoti inzira y'ukuri bagiye badusabira ndetse mbwira n'abandi bari hirya no hino tuzabasabira nabo badusabire kugira ngo duhashe uyu mwanzi ugenda aduca intege rimwe na rimwe ariko kubwo kwizera amaraso ya Yesu Kristo tuzamutsinda kandi tuzahabwa ikamba ry'ubugingo murakoze cyane Emmanuel murakoze murakoze cyane Jeremie murakoze Chantal tuvuga dukora yego ubundi intero itorero ryacu batikoti turacyakora turacyaguka ahari intama zazi mihose tuzajyayo intego ni ukwinjirana mu murimo n'ibyacu byose Pierre Celestin mukuru w'itorero ndagushimiye cyane nawe namwe ndabashimiye mu munyamakuru izina ry'Uwiteka nihabwe icubahiro kandi Imana ikomeze kubongera impano no gukora umurimo mu izina rya Yesu murakoze cyane namwe murakoze cyane amen amakuru iki muri korari nzira y'ukuri turabatsaneze gahunda no kugera hafi na kure ubutumwa bukagera ku isi yose niyo nshingano Yesu Kristo yadusigiye munyemana Kalixti ku itorero rya Mfure mu ntara ivuga ubutumwa gya kumberi nawe yaganiriye na Valence Uwimana yasizi cyubahiro cye mwijuru azamu na munyemana Kariste ni umwizera ku itorero rya Mfune mu ntara ivuga butumwa rukumberi ni muri filid ya majyepfo burasirazuba bw'u Rwanda reka tuganire ku bihangano yakoze adushyikirije indirimbo zigera kuri ebyiri ese muri izi ndirimbo harimo iki ikaze Kariste urakoze cyane mu by'ukuri natekereje igihe kinini gukora indirimbo zivuye mu bihangano byanjye ariko izi ndirimbo nahereyeho hari indirimbo imwe yitwa Amaraso yawe iyi ndirimbo nayikoze nkurikije uburyo iby'igitambo cya Kristo gikorera umunyabyaha n'uburyo cyanditswe mu byanditswe ko ari cyo gikwiriye kudukiza nuko mbishyira muri iyi ndirimbo nkurikije nk'uko mbisoma kandi nk'uko biri mu buhamya bw'ijambo ry'Imana iya kabiri yagira ngo iki rero iya kabiri rero nayikoze mu bihe binini nari mbayemo ndi umupagani meze nabi cyane noneho nyishyira mu buhamya bwanjye bw'ibyo nabayemo niyo mpamvu ushobora kumva ngo ndashima umwami wanjye hari aho uzumva yuko hariho nabaga no mu buraya n'ubusambanyi ibyo byose nagiye mbamo no mu businzi ubwo rero byose nabishyize muri iyo ndirimbo imyaka icumi ubwo rero nza kugira igihe cyiza nk'uko Imana arandarika andaritse nsohoka muri uwo murongo mita nkora iyo ndirimbo iri mu buhamya bwe bivuze ko ubutumwa buzinge muri indirimbo hari n'abandi bakire aho ngaho Imana yagukuye bashobora kubwumva nabo bakavayo nabo twabanaga muri ubwo bubata bw'umwanzi nzi ko bahari ariko bashobora kumva indirimbo bakumva ari ubuhamya bwanjye kandi nk'uko babizi banzi
bakaba nabo bavaye. Hanyuma Kariste mu kiganiro mpano no kuramya ndagira ngo ubwire abadukurikiye watangiye se kwinjira mu nganzo ryari kugira ngo uhimbize indirimbo byaje bite? Bo natangiye nkiri mutoya njyewe gukora indirimbo kuko nahimbiraga korari aho nabaga ku itorero ry'umurambi Nyakayaga mu ntara y'ivugabutumwa ya Nyakayaga nyine. Aho ngaho nahimbiraga korari twabanagamo yitwa Ijwi ry'Umuneza. Nyuma rero y'igihe naje kugwa mara imyaka nyinshi ndi hanze y'itorero nza kwimuka inaha ngaha, ariko naguye nk'inzoga njya mu bwo buraya n'ibiki byose. Nyuma y'igihe rero Mukabimana arandarika ngarutse mu itorero muri 2015 nibwo numvise nkwiriye gukora indirimbo kuko impano yo kuririmba narisanzwe nyifite numva nyikuru. Ubwo rero nibwo natangiye gukora izo ndirimbo, ariko kubera kubura ubushobozi ntabwo nahise ngera ku mugambi wanjye kuko nabivangaga no gukorera korari naririmbagamo nakwitura ikimwana. Magingo ya rero izi ndirimbo nebyiri udushyikirije, ariko se hari izindi zisigaye inyuma, unatubwire niba waratangiye no kuzigeza ku mbuga nkoranyambaga. Bo hari indirimbo ebyiri zimaze gukorwa zikozwe neza zibonye amajwi n'umuziki, ariko ubundi mu bihangano maze gukora mfite indirimbo 11. Ubwo rero muri izo zindi ziri inyuma kugira ngo mbone ubushobozi bashe nazo kuba nazishyira ku majwi. Noneho imiziki yo irahari zirayifite, ariko amajwi ntago araboneka. Hari nk'umuvandimwe witwa Uwimana Jonas yakunze indirimbo yitwa Intama. Iyo ndirimbo yitwa Intama ntabwo irakorwa, ariko akunze uko nyiririmba arambwira ati nujya kujya muri studio uzambwire hari ayo ngomba kwishyura kugira ngo iyo ndirimbo ikorwe, noneho yimwe noneho nanjye nyicurango. Ndi kumwe rero n'abandi bavandimwe bavuga bati tuzagukorera umuziki, harimo uwitwa Frodo yambwiye ati rwose ugomba kuma izo ndirimbo zawe ku buryo wajya uzikoresha hano, hanyuma ndashaka ko nanjye nagutera inkunga kugira ngo birusheho kugenda neza. Abaterankunga rero barimo baragenda baboneka, ariko kubera ntari nabishyira mu bikorwa neza bitewe n'uko nabanje gukora izi, ubu noneho ndashaka kubishyira mu bikorwa kugira ngo noneho abaterankunga iyo bakoze bitanyurana nishyire ku majwi neza. Hari ikiri gutegura nyuma y'izi ndirimbo tuhaye? Hari ikindi gikorwa uri gutegura imbere ahangaha? Nyuma y'uko izi ndirimbo zikorwa kandi ndi kwitegura yuko ngomba gukora n'izindi, hanyuma nyuma y'ibi ngibi nkazakora igitaramo maze kugira nibura indirimbo nka 15 kandi zose zaba ziri ku majwi ku buryo abakunzi banjye bashobora kuzumva neza nta kibazo. Urakoze, ndagushimiye. Murakoze namwe, Imana ibamugisha. Karikiti mnyemana tinenera vuye mu byizerwa, ariko naragarutse ubwo rero akabashaka no gukorera Imana n'ubundi binyuze no mu ndirimbo. Afazari Inyamirambo gubwa neza ati tunezerwa cyane n'umurimo abana b'Imana bari gukora hirya no hino ngo Kristo azasange hari benshi tumwiteguye igitaramo cy'amababa ndetse n'abandi hirya no hino. Imana ibahe imyiteguro myiza. Ati nanjye nzitabira icy'amababa, ati ndabakunda nibakomere ku murimo. Ku makamba yabo hazabaho inyenyeri z'abantu bazakirizwa muri urwo rusengero. Metsela ariyari ya kumuhima avuga ati turi kumwe mu kiganiro impano no kuramya. Ati reka dushimire groupe Amababa ku gikorwa cyiza cyo gushyigikira umurimo Imana, murimo w'Imana. Ati ni byiza cyane. Nsengiyumva Samuel wirwa imishinya avuga ati mwiriwe neza mu kiganiro impano no kuramya. Ati kunsanganyamatsiko nta muntu kamarubaho mu murimo w'Imana. Mu gitabo ibyo abadivantiste bizera kuri paji ya 217 harimo amagambo avuga ngo Imana itanga impano kugira ngo zungure itorero. Nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwo gufata impano yahawe na Mwuka nk'akarima ke yigengaho. Ubwo rero ukurikije ayo magambo, umuntu wese wahawe impano akwiriye kuyikoresha yerereza Yesu we utanga impano, wakwiriye gukuzwa naho twebwe tugacishwa bugufi. Ati murakoze, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane nawe, Imana iguhe umugisha. Sengiyumva Samuel wirwa imishinya. Abantu rero n'ubundi batwandikiye kuri ingingo ari nayo dukomerejeho
tugenda dusatira umusozo imana irumva noeli avuga ati inyarubaka turabakunda cyane uwo muririmbyi namenye ko byose bituruka ku Uwiteka maze yirinde kuremerera bagenzi be kuko umurimo dukora twese tuzawuhererwa ingororano mbese hari umuntu wakwifuza kuzajya mu ijuru wenyine ati murakoze turi kuvuga ku bantu baba bafite impano zisa n'izihariye zidasanzwe ziryoshye kurushaho hanyuma bigatuma barushya bagenzi babo nshima Imana Emmanuel ati kinyinya turabumva mu kiganiro impano no kuramya ati ntabwo cyaducika ati ku nsanganyamatsiko rero inama nagira umuririmbyi uba ufite impano nziza yo kuririmba mu buryo bwihariye bigatuma agora abaririmbyi bagenzi be nuko akwiriye kubicikaho kuko ntiyarusha rusoferi waririmbaga amajwi 12 icyarimwe kandi nawe ntago byamuhiriye ubwo rero nta mpamvu yo gukorana yo kugorana ati murakoze cyane turabakunda Augustin Bigenimana Muhanga umuririmbyi nk'uwo rwose namenye ko uwo dukorera rumwe niyo mpamvu akwiye kunga ubumwe n'abagize n'abagenzi be ati muri gihe rero tujye tugezemo igidukwiriye no gukorera hamwe naho gushwana ntabwo ari byo Uwiteka afashe abaririmbyi kunga ubumwe bagirirana urukundo murakoze ati turabakurikiye na Augustin mu ntara ya Mutara ikiganiro impano no kuramya ati ndagikurikiye kandi mbashimiye n'amakuru meza mwa mwatugejejweho mwatugejejeho tukumva uko umurimo ukomeje gukorwa hirya no hino amakorari ati atamerewe neza abigireho igira neza Excellence avuga ati mwiriwe neza nshuti zacu dukunda Celeste na Valence hano Nyagatare turi kumwe 5/5 tubanje kubashimira kubwitange mwagize mukatugezaho amakuru y'abanyempano kandi nizeye ko nidukomeza umurimo wa Yesu nitugwisari azatugororera ingororano zacu ati ikorari iri kubaka urusengero ngo ndayifuriza ku Uwiteka yabana nabo nkuko yabanye na Noa bubaka inkuge ari nako n'ababagenzereza ati kuri insanganyamatsiko tuzane rero ni by'ukuri koko hari umuririmbyi uba uzi kuririmba cyane ugasanga yiyemerana impano Imana yamuhaye ugasanga aho kuyikoresha uko Imana ishaka ahubwo ugasanga yanga kujya mu bitaramo bya kohare noneho kumubwira ngo hari ivuna korari yatumiwemo kandi ko agomba kuzitabira ubwo butumire hanyuma akabyanga inama rero nagira uwo muntu nuko yareka kwitwaza ijwi ryiza Imana yamuhaye ngo kugira ngo arikoreshe yangisha abandi Kristo ahubwo bazane kuri we ati murakoze nuko mbyumva uwitwa Thierry Mukeshimana mu ngororero ati turi kumwe mu mpano no kuramya amakuru yose nta vumbi ririho mvuze ibyiza byayo bwakwira bugacya ariko njye nanyuzwe pe gusa reka tujye ku nsanganyamatsiko Imana rero iba yaratanze impano zitandukanye rero reka buri wese akoreshe iyo mpano mu murimo w'Imana Philippe ubwiza bwa Nyamirama baririmbyi babaho cyane ugasanga muri korari ni wa muntu utajya wubahiriza igihe rimwe na rimwe akumva ko ari ukomeye kuko azi kuririmba neza ariko Imana inama nagira umuririmbyi utekereza gutyo yumve ko Imana yamuhaye impano kugira ngo ayikoreshe neza kandi bikwiriye yumve impano atayihawe ngo abangamira abandi kandi burya n'Imana ntabwo uba uyikiranukira kuko aba harimo ubwibone bukabije ati murakoze witwa kandi Iradukunda Delphine ati ndi kicukiro nkundi ikiganiro impano no kuramya uwo muhanzi niyorora Jean de Dieu Imana ikomeze imufashe icyo nabwirayo muri rimbyi ugora bagenzi be yitwaje ko ari we ubagize agomba kwisubiraho kuko ubwo no ubwibone ati ubwo no ubwibone Akizimana Fidel muraho neza nshuti z'abanyempano mu ntara yivuga butumwa yakagunga turabakurikiye cyane 5/5 mukomeze kugubwa neza Imana ibongerera impano no kurama umuririmbyi rero meza atyo agomba kumenya ko iyo mpano atayiherewe kurushya abandi ahubwo ko yayiherewe kugarura benshi kuri Yesu bityo akitwara neza akayikoresha uko bikwiriye ati murakoze cyane mugubwe neza yes murakoze cyane mwese mugubwe neza mwebwe twabanye mu kiganiro impano no kuramya cyo kuri uyu umugoroba amakuru twakugejejeho
ni hopu ya Kabeza ano mu mujyi wa Kigali irimbanyije imyiteguro yo kumurika irimbanyije imyiteguro yo kwizihiza ibire imyaka 25 imaze ibayeho Jean de Dieu niyireba ku itoro rya Adventiste musa kirindwi rya Rugunga mu ntara ivuga kutumwanya mirambo nawe yamuritse indirimbo ze eshatu z'amashusho kuri uyu wa 27 z'ukwezi kwa 8/2022 ni hopu bati kwa ku itariki ya gatatu tuzabe turi kumwe ni ku isabato hari ya Kabeza ni muhaguruke twubake amaba groupe ku itoro rya Adventiste musa kirindwi rya Horebu izafatanya n'izindi korali zikomeye gukusanya amatafari 15,000 yo kubaka urusengero ngoma ni mu karere muri Fridi y'Amajyepfo y'Iburasirazuba bw'u Rwanda umuhanzi Munyemana Karikite ku itoro rya Adventiste munsi wa karindwi rya Mfune yadukishikirije indirimbo ze ebyiri akoze bwa mbere Nyabihu muri Fridi y'Amajyaruguru y'Iburengerazuba bw'u Rwanda inzira y'ukuri ni korali y'Ibatikoti mu ntara ivuga ubutumwa ya Karisimbi ikomeje ibikorwa n'ingendo zivuga butumwa Inyanza muri Centro Rwanda Fridi Korali abatwara mucyo ku itoro rya Nyisonga mu ntara ivuga ubutumwa Musamo ivuga ko nyuma yo kumurika indirimbo z'amajwi igiye gutangira ni z'amashusho mu Ruhango muri Centro Rwanda Fridi n'umundi messenger avuga God kwaya yo ku itoro rya Karama mu ntara ivuga ubutumwa Ruhango yujije indirimbo enye kandi ngo irakomeje Ikigali Niyu Life Choir yo ku itoro rya Nyarufunzo mu ntara ivuga ubutumwa Mageragere imaze kumurika umuzingo wa mbere w'indirimbo z'amajwi mukunzi wa radio ijwi ry'ibyiringiro rero twaganire no kumuririmbya ugora abandi kuko hari imana afite isa naho izamutse kurenzaho iz'abandi bigatuma byitwaza akagora bagenzi be abavandimwe rero mu bitekerezo byabo bati ibyo ntibikwiriye rwose ibyo ntabwo ari umwuka wo kuramya ibyo no kwiyegurira satani ndetse no kwikerejuru kandi ntabwo bikwiriye rwose wakoze cyane kubwo igitekerezo kiza watanze imana iguhe umugisha nitwa Celestin Habimana ikiganiro impano no kuramya naho ubutaha hagataho nkubwira ko ikiganiro mu kanya ragisanga kuri YouTube channel ya radio ijwi ry'ibyiringiro shalom shalom Nimwubahe Imana muyihimbaze Ibazo umukiza duhibazo witeka Muramye yaramye ijuru n'isi n'inyanja n'amasoko Turakuramya uwiteka mana nzima Dukwiye gukoresha impano zacu turamye waremye byose Jewe ndashaka kuririmba nimira Yesu Tukoresha impano Mu ndirimbo, mu mivugo, kwandika ibitabo ndetse no gushyira mu ngiro ibyo tuvuga. Ntugacikwe n'ikiganiro impano no kuramya kuri Radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4 no kuri application ya TuneIn Ijwi ry'Ibyiringiro 106.4 FM. Kuri kiganiro Imana no kuramya